icyumweru cyiza ndetse n'isakaramento ryiza ku bakirisitu ba Kiliziya Gatolika mwese. Turi tariki 16 sibyo Celestin 14 turi tariki 14 ukwezi n'ukwaga nanjye ubwo mbaye mboneko. Oya uhereye ku isakaramento mbere ko nasuhuza abantu ariko banze basuhuze buri mpamvu mereye ku isakaramento nagira ngo ntabyibagirwa bakada jewe noneho ntuzi ko ndi mwene Sirake yego nibwo none amenye ko ari isakaramento erega covid bamudama sebana no ronye kuvugana hamwe avuga ati isakaramento ryiza noneho ni isakaramento se none ati kandi uri mwene Sirake noneho mwene Mirasano nawe ahita anyototera tuvuga ngo ni gute mwene Sirake atamenya isakaramento ese ni isakaramento ryiki ubundi hari isakaramento ryo gushyingirwa iryo uyu munsi ni isakaramento ryiki ryo gusigwa ivu ryiki isakaramento ritagatifu yabatisimu ariko noneho papi nawe ariko bibiri isakaramento padiri agendaga mu kitabashwa urabona rwa runtu bamuteruramo akagenda ayegayega agenda hagati nko gushayaya none abandi ku ruhande ibitugu byahitamye kiragino kiraremereye ariko nara ugeze bagafunga umuhanda ibintu bikayegara. Reka rero twifurize isakaramento ryiza abakristo Gatolika bose baryemera cyane mama Christine aho kuri Monjuru mu Gatsata Oswald Osoki mu Muteyezo Tonto Gerard mwese padiri Nyombayire Sarse Gabaye shaka kuvayo tabu yamwirukana nimba yaramwirukanye yavuye hore dukoreje kuva ariko abapadiri badukurikira nditwa Charles bari Nyamirambo Azarias aracyabaho aka hari undi padiri Azarias ariko we banza aragiye hanze n'umuzi se yari umukobwa yigeze kudusigana mu isakaramento none abantu barimo bafata kamwe aturutse ahantu araza atuzutubwira ava mu kitabashwa hafi ya Eripe ava mu kitabashwa hafi ya station asa yiruka nikanzu timuze se tugende kandi ubwo fanta yaryoshye irimo ibira disepati kumbe mu kitabashwa uraje baramutegereza arongera asubiraho yiruka asubira mu kitabashwa bagombaga kuzamuka ruguru stade regional bakagenda bakagera fiza mu Kigali Azarias yari umukoboyi Padiri Azarias reka Azarias turamusuje cyane ni sakaramento ryiza. So turi tariki 14 ukwezi n'ukwa gatandatu umwaka wa 2020 umwaka utazigera wibagirana mu mitwe y'abantu umwaka uzasiga amateka umwaka uzasiga inkuru mbi imusozi. Turabanza tuza gufata iminota nk'icumi tuvugeho noneho uyu munsi ni ikiganiro ibivugwa mu cyumweru. Ndashaka kugira ngo mpere kuri aka kantu utaza kukibagirwa Celestin abashaka kurangura pome mwese abashaka gukora ubucuruzi bwa pome mwese pome ziri ukwinshi hari pome yo kurya pome zo kurya abantu babandi babanywi nuko turi muri covid nubwo bamwe baca ruhinga nyuma ariko ndashaka ya yindi bavuga ngo iriye ubundi ivura hangover harabarya intoryi harabarya umunyu none hari n'abarya pome kandi ngo umunyu utera icyaka se ariko ngo umufuke ngo iragira ngaho uko rero pome rero ngo bite abashaka kurangura pome abumva ari abacuruzi b'imbuto mushaka kurangura pome wongeye mpagarariye igice cya Nyabugogo Gatsata Nyacyonga gukomeza ucuruza pome cyane abashaka gucuruza izo pome mwese mwandike nimero ikurikira ngiye kubaha ngize ngo nigiye kuramo mu mufuka banangiye gukura amafaranga kugira ngo mbereke ko ntawe uzajya yikopesha kandi bakoresheje cashless nawe uratangiye 0788 26 nimba izindi ndazibagiwe kabisa ndaza kuzobwira ese nimero ni yawe ni y'umugore wawe ni yani oya Celestin buretse gatoya kugira ngo tumubwire akuvana ikimaro n'igisebo ni yani oya ni nimero nshyashya kandi mu mufuka none kugirebe nimero nshyashya abashaka gucuruza izi mbuto za pome izi zo kurya
erega iyo ubonye ubuyobozi vuba biba bigoye cyane. ngaho banza uzibukire kuri ako 0788 26 57 96 ushaka pome 0788 26 57 96 gusizo nizo zakunaniye igikarito cyose 26 57 96 26 57 96 nizo zari zakunaniye nizo za mafite byinshi mu mutwe nzagira ibibazo by'abaturage ngira ibibazo by'amastress duterwa n'abayobozi basambanya abagore b'abandi urumva hari byinshi biba bibyiganira muri ngiye bigatuma nibagirwa izo nimero niyo mpamvu n'ibibazo by'ubwicanyi n'ibindi sasa rero ugomba kuzagira mu mutwe wako ariko ndeba mu mutwe ufite umutwe ariko bishoboye urabona umuntu anyogoshe ari no nyogoshe ku cyumweru ninde ubu nogoshwe nitwa Gasongo ubushize nari nogoshwe na Richard ubu ninde wogosha neza ariko bishoboye kuba bagira akajagari mu mutwe wawe kabisa oya ariko noneho wakogosha uyu munsi akajagari urabona giye do reba ariko ndabona n'ubwanwa babuconze bimeze neza wagira ngo ufite imyaka 12 uyu munsi cyaka ndahamye kutari bukigire ubwo rero Gasongo hariya ku kinamba none ugishishire ubwo rero Gasongo kuri Brand Saloon nizere ko Gasongo umeze neza ubwo nari shameze Brand Saloon Brand Saloon kuri Saru usanga Pascal Karakorompo hariya kwa Final Alimentation hariya noneho habaye umusore witwa ngo nimba ari habaho n'umukobwa Richard agira favore ukagira ngo n'intererano oya ahubwo wagira ngo nizo yaragurijemo Richard sararaguza byanze bikunze kuko ziriya favore ngena imanuka hano iconze yarana kaje namubwira nti ko ntayo mfite wayiremye byaramunaniye kurema nibyo byamunaniye so ngaye nguko rero n'abadukurikiye muri New Texas Saloon Nsuze Madiba ubwo abakwaferi mwese turabasuhuje aho muri hose hariya barabanza bakagutungaho cya gipimo ntabwo babonye aka video bigeze gutunga umuntu ari ukagira ngo bagiye kumurasa avuze induru ati barandaje hari nimero iherutse kumpamagara barambwira bati bite ni byiza ati ni muri RBC tuguhamagaye twagira ngo uzaje rimwe kane oya indi yari nimero isanzwe ati nitwa mediatrice iki nkora muri RBC nagira ngo kwa gatanu uzaje kwipimisha COVID-19 warapimwe ntinarapimwe ati bagupimye gute ndavuga ntibankizeho icyagipimo ati oya kira gipimo bushyuhe uzaje ahubwo nategereje ko ambaza ati se waripimishije ndaheba kandi imibare ikomeje no kwiyongera bayida wabonye ko habonetse 31 ngiye namaze ko wazamutse cyane ibintu bitari bisanzwe ugomba kwirinda cyane mu masaro n'ahandi hose twarimo tuvuga mu gomba kubahiriza amabwiriza so ngaye nguko rero turi mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru kambaza ntanga itangazo yaragisha Fabiola menya guteka ubukwe niburangira yitwa nako nituva muri covid twahanganye n'iki cyorezo ubukwe bwongera hano nyine bamushaka ari wabonaga muri hariya Ikarama ni arya n'ingwiki ni muri nimba ari muri Tengama ngo bafite na maison de passage hari ahantu Gasparace hariya Ikarama Karama Norvege kabisa no hari tente hano hari oruga yarambwiye ati hari ahantu ngomba kuzajyayo ese gukora icyo rugato bwara amatente hari n'ibyicungo rabuze se ahari hene hose umuntu habona ikizirikora nzamwibukira kuri rya jambo rimwe goza kinebe nawe shaba wiriwe kuri BTN wirira Didos nawe twe turya imvange ariko na BTN yavuze ngo GTN ni GTN ati wibereye kuri GTN wirira Didos ariko ngo ayisuzinuka kurya Didos kuri televiziyo aho umwana wawe inyuma guhanuriye kuri screen umuntu uzongera kumbona hari ikintu ndi kurya azamenye ko hari ikintu kibazo gihari ati ibara ry'imvange kwiruka wirenza byagira ati twebwe turarya imvange uri kwirira Didos z'inyama ubwo rero urumva ko byanze bikunze icyo dukora nicyo abana batwara so mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru nubwo dutangiye muri ubu buryo ariko turaza no kugera mu mwanya w'ibikakaye ni nabyo tugiye kwinjiramo ni nabyo turaza kuba duheraho reka tubanze tubabwire ibyo tugiye kwibandaho muri aya masaha abiri turagera saa 8 papa ugiye kudufasha tubabwire ibyo tugiye kwibandaho ariko twe turabanza dufate mu busesenguzi bwacu
iminota igera hafi ku 10 turebe ububi bw'uyu mwaka wa 2020 ariko impamvu uyu mwaka utazibagirana Trezor yaza kugira ndirimbo ni shyashya kwa tutayifite ngo vision 2020 twari dutegereje iraje ariko nibura ndaza kwakina akantu gatamwumve uburyo ari mbi vuga ngo n'umuntu wapfuye ntumwifurize ko yigarukamo ariko se niko turareba nabonye akavideo kuri social media bavuga hari umugabo uvuga ngo dore n'iyi kabutura muyimpere korode niyo napfuye nambaye arimo gusabira ngo kuba barapfuye batagezweho n'iyi coronavirus ariko uzi kugenda uhambiriye umunwa nk'ihene nk'itungo ryona ni ibintu bikagaye cyane Celestin ibi ntago byoroshye biriya ubwo turaza kubihira kureka tubanza turebe tujye kuganira kuki so byo turaza kuganiraho turaza kurebera hamwe ibijyanye n'ikibazo cy'ubwicanyi cyangwa se cy'imfu zitunguranye zirimo kugaragara mu ntara y'Amajyepfo muri Ruhango turaza kurebera hamwe kandi ikijyanye n'imirimo ikoreshwa abana mu karere ka Gicumbi ejo bundi narindiyo nasanze abana bangana bafite imyaka nk'itanu n'itandatu bamwe bajya kubona by'amatafari cyane batundishwa amatafari mu gihe tariki 12 buri mwaka mu kwezi kwa gatandatu hizihizwa umunsi ngarukamwaka wo kurwanya imirimo ivunanye ikoreshwa abana ndibaza ibingibi ko bivugwa bisigara ari umurage gusa cyangwa se nukubaterera iyo nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame yategetse ko ku munsi w'ejo amadarapo amanurwa akageza mu gihe muri kimwe cya kabiri mu rwego rwo kunamira Petero Nkurunziza wari perezida w'u Burundi uherutse guhitanwa n'indwara y'umutima. Ibi bibaye mu gihe u Rwanda n'ubusanzwe rutari rufitanye umubano mwiza hagati y'u Rwanda n'u Burundi we tunabivuze gutyo ntabwo twaducinka amabere ese ibi byaba byo bivuze iki guhita bibi ariko abantu bambwe bati buriya it's issue politicals kuko nabyo turaza kuba tubigarukaho n'ubusanzwe turaza kurebera hamwe kandi ikibazo cy'abatwara taxi moto muri uyu mujyi wa Kigali bagurishijwe amazi y'umurindi amazi y'umugezi bakayagurishwa 2500 akantu katanangana n'akayiko kahoze umwana mba nazanye kanjye nkoresha mba nkaberetse kuno kangana ariko turaza kuza kukabona ibi bintu gukurikira neza ubuyobozi bwa Ferwakotamu hari icyo bwavuze kuri ibi ngibi ariko nkibaza nimba n'ubuyobozi butabaye bujya gukora ibisasenguzi ngo bumenye icyo bugiye kujyana nacyo ni ikindi kibazo turaza kurebera hamwe ikibazo cy'inda ziterwa abangavu dufite Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango dufite abayobozi mu nzego bwite dufite abantu ngo bitwa abatwara sibo dufite abajyanama dufite b'ubuzima mu midugudu na hehe ibi bintu kuki bidacika mu majyaruguru muri Gicumbi abasaga 600 muri uyu mwaka umwe mu mwaka umwe abasaga 600 batewe izinda urumva mu murenge wa Gitega umwana yaragurishijwe ase umuntu agurisha umuntu n'itungo cyane rwose baramugurisha urumva aragenda aterwa inda mu buryo yajyanywe ngo n'umugore yamugurishije angahe nyine wasanga ubusanzwe nk'ayihene ahubwo ayihene nibe n'ihene umwana yaguzwe burusheti y'inkoko cyangwa yaruhunga umukiza umwana yagurishijwe inkoko mu kabari ugasanga nawe agasenda muboye bukeye mu gitondo asanga yaraye muri rogi bamusambanyije abyara umwana urumva uyu mugore wamugurishije kuri ubu arakidegembya urumva ari ku gasozi kandi yaratangiye gukurikiranwa umugabo wamuteye inda yego arimo gukurikiranwa ariko arimo gusohorwa mu nzu kubera kubura amafaranga 13,500 yo kwishyura ubukode bw'inzu ari we ari umwana ntabwo isungane mu kwivuza bafite ibintu mbese navuga ngo ku ruhande rwanjye nimba dufite ubuyobozi nimba kandi tumukumenye ngo tugira abashinzwe imibereho myiza dufite abashinzwe imibereho myiza yaba mu mudugudu yaba mu kagari ba sedo yaba ku murenge ariko ukaba usanga ari babandi bisigira akarenge bakigendera urwo turimo gupfusha kugira ubuyobozi ni kimwe no kugira imikorere mibi nacyo ni kimwe ariko nanone no kuzishyira mu bikorwa icyo ni ikindi icyo tuza kugenda tureba hari ikindi wenda tuza kugarukaho turaza kukigarukaho ku kintu kijyanye n'amavunja mu Ruhango amavunja mu Ruhango turaza kujya mu Ruhango turebe ku mavunja ku nkuru twakorera mugenzi wacu Mahoro Samson kakana ko mu giturage ariko noneho n'uburyo abantu batangiye korezanya ubutumwa ngo uramenye ngo nk'umuturage w'akarere ngo ntabwo wagombye gukora ni message yohererejwe na vice mayor
ngo nk'umuntu uri mu karere ngo yaramubwiye n'ibikigo ngo specifically ntabwo akagombye urumva ibyo ni ibiki banza umenye yaramubwiye ngo ari aho ni umunyamakuru yaramubwiye ngo nugera i Kigali wagaragaje n'amavunja erega message ndayifite hano ndayigusomera yihorere ntacyo kubikora ndayisoma ko ndayifite kuko itari uburyo bwa officiel itanditswe mu buryo bw'akarere bwa officiel tuyireke ariko turajya tubabwire ngo ntabwo bivuze ko tubireke ariko mvuga ikintu tubabwira kuvuga ngo nugera i Kigali ngo uri umunyaruhango ngo nawe bazakumona muri ya mavunja muhishira ibi kubera iki niba mwarananiwe kuyahandura cyangwa kuyahanduza niba umwanda ubishe ntabwo tugomba kubiceceka icyo ni turaza kubereka ivunja ringana na kino kiganza cyanjye ariko abantu muri ku meza se ubwo nyine muraza kwihangana reka dusuze umuntu bita Kanyamahanga Jean Claude kanyandikiye message Kanyizo nundi Kanyamahanga Jean Claude utwara wundi wa mupfumu wareyo nundi utwara imodoka zo kwa Dodo aranyandikiye Kanyamahanga Jean Claude zikora Kanyizo nawe yitwa Kanyamahanga Jean Claude sport wa nigeze kwangora Kanyamahanga ni Kanyarwaya Claude we bwenge bimeze bite aranyandikiye message amwe ngo sha ngo wararindagiye ndagaswe ubuse nandagaswe yarishyizeho singiyi se none se ko muri yadufotoye ukomeza ubutore ubwo nukuvuga ngo abarindagiye n'ingene Celestin kuko ntabwo yagize specifically so ngaye nguko rero Ndindahiro Valence Papi ndi kumwe na Celestin nawe ushite maboko kiganiro cyo nibivuga mu cyumweru nyuma y'akakaruko gato cyane turahera kuri iri sesengura ry'uyu mwaka igituma uzasigara turareba ububi bw'uno mwaka kuko tugeze ku minsi itaragera no kwijana na 180 ngira ngo cya kabiri twakigezemo cyo mwaka turi mu kwa gatandatu tugeze mu minsi itaragera kuri 200 turaza kureba neza ariko turareba mu minsi by'iburi 150 y'uno mwaka cya bagenzi ni ikibazo gikomeye abantu benshi bapfiriyemo bakomeye abantu benshi bakubiswe n'inzara abantu benshi bagumye mu rugo abantu benshi umva ibibazo byinshi cyane hanyuma tuze dusesengura za nkuru twababwiye turaza no gusangira ibitekerezo namwe iyo telefone mubona ku screen yanyu muraza kuduhamagara ushobora no gutanga ibitekerezo byawe uciye kuri YouTube uciye kuri social media za BTN TV Instagram page yacu ni BTN 250 cyangwa BTN 250 naho kuri Twitter ni BTN Rwanda Facebook BTN Rwanda bose mushobora guca kuri izo nkuta mukamwatanga ibitekerezo byanyu kugira ngo tube twabasha guhuza imirongo tube twabana neza cyane nikiza Jonathan aho ngaho mu budurira nizere kumeze neza cyane cyari kuba umutumirwa kuri uyu munsi mu budurira izina mu budurizo ryavuye arangije aradukwepa urumva buriya madamu yamubwiye ati nyamuneka dore ni ku cyumweru ramukuvuye ahangaha dusuriza umuryango turabakora cyane so nyuma yo gutumikira badutumye turaje mu kanya gato cyane dukubita tubangura tunagerukira i Burundi harya turi uko byifashe Burundi turi mu Rwanda ryari igihe cyari cyatangazwa ntago mbizi nari nzi kubizi wabara nabonye ubutumire icyo nakurikije ariko hariya munabishoboye nakurikirane nkuru wabonye ko turi mu bantu bambere twabakurikiraniye uburyo umunsi yitabaga Imana bukeye bwawo turi mu bantu bambere twese tureba amashusho Burundi ko byifashe biza no gudukundira turaza kureba none munsi tuze kureba na Burundi dusigaye tugaragara uretse kuba tubona kuri Star Times kuri channel y'106 free to air naho turiho no kuri Canal Plus kuri channel 388 mutubona kandi no kuri satellite na satellite ubwayo mureba kuri 782 ahubwo dufite na Star Times Burundi mwihariko Burundi twafunga tumaze iminsi 5 dufite umwihariko wacu wandaza kubarebera mu kanya sheni batumonaho muri Burundi Star Times ntago ari ngiye jewe yanditse ahantu ntabwo wewe bandangije rwose reka dufate akaruko gato tugaruka none twinjira mu kanya gato cyane twinjira tubaha umwanya abanyarwanda n'abanyarwandakazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus. Yitwa Habimana Mignone Mariette abansaba umunyarwanda wese waba afite inkorora umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite. Turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha. Nitwa Kwishaka Denise namuraga buri munyarwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso kumba mu rugo. Nitwa Ntabugi Viviane turifuza ko
abaturarwanda bose bakirinda coronavirus. Mu rwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki, guhana intera no kuguma mu rugo. Murakoze. Nitwa Niyita Didasi. Corona cyangwa COVID-19 iriho, indwara iriho, ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara. Abarwayi rero ntibarembere mu rugo, nibatugane, turahari ku bwabo. Murakoze. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU. Ntagishimisha nko guhura n'abawe mugasabana musangira mwahusha amahitamo y'icyo munywa. Nawe nkwitiyemo inzoga zengwa n'uruganda rwa Ingufu General Limited. Ngaho nimuze dusabane dusangire ibinyobwa bitandukanye bigizwe n'inzoga zo mu bwoko bwa gin zengerwa hano mu rw'imisozi igihumbi. Inzoga zengwa n'uruganda Ingufu General Limited ziboneka hirya no hino mu gihugu, mu marimantasiyo, mu masoko, bare na resitora ndetse no mu mahoteli. Dore ko n'abamaze kumenya bakanasobanukirwa ubwiza bw'inzoga za Ingufu General Limited bazirahira. Amahitamo yanjye ni ibinyobwa by'uruganda Ingufu General Limited. Crabo Whisky, Radiant Gin, Nguvu imara inyota, New House, byose ni mu ruganda Ingufu General. Nawe sabana n'abawe ubifashijwemo na rikeri zikorerwa iwacu i Rwanda zengwa n'uruganda rwa Ingufu General Limited. Ufite bare, hoteli ndetse na resitora, ntugende utaranguye inzoga zengwa n'uruganda Ingufu General Limited. Telefone ni 0788302952. Ingufu General Limited, igisubizo cy'inzozi zawe. Reka nkurangira ahantu haberanye n'ubukwe, hamwe uvugira urukundo, urugo ruhavukiye rukazarama. Ni muri Luxury Garden Palace mu mahumbezi ya Mont Kigali i Karama, hafi y'umudugudu wa Norvege. Ukihagera urakiranwa urugwiro mu busitani butajya busibangana ku mutima w'ababubonye. Ngaho rero ubukwe bwawe budushinge tuburyoshye kuva butangiye kugeza burangiye mu itwikurura. Nibinarimba kandi uhacumbike kuko hari maison de passage ya classe. Kuba afite ibindi birori namwe cyangwa inama, Luxury Garden Palace hari amahema y'uruhehemure, amwe ya rutura ndetse na parikingi yagutse. Vunyisha rero tugutegurire. Mu rwunge rw'amashuri Nyandungu Great Lake School Complex, ishuri rijyanye n'ibihe mu ishusho y'uburezi nyabwo. Babyeyi, aha niho wari warifuje ko umwana wawe arererwa. Muri uru rwunge hari ishuri ry'inshuke maternelle rifasha abana gushyira mu nzozi ibyifuzo by'ababyeyi ku hazaza heza h'abana babo, bigishwa ubumenyi butandukanye, bakidagadura, bagasabana na bagenzi babo. Aba bana kandi basoza amashuri yabo basobanukiwe kandi bavuga neza ururimi rw'Ikinyarwanda, Icyongereza ndetse n'Igifaransa. Isuku igaragarira buri wese mu kigo, mu byumba by'amashuri, mu bwiherero, bwaba ubw'abakobwa cyangwa ubw'abahungu, kandi byose byujuje ubuziranenge. Umunyeshuri wa Nyandungu Great Lake School Complex ategurirwa ifunguro rya mu gitondo na nyuma ya saa sita kandi ryujuje intungamubiri akeneye. Muri uru rwunge rw'amashuri twatandukanye burundu no kwandikisha ingwa ku rubaho kuko dukoresha uburyo bugezweho bwo kwandikisha marikeri. Nyandungu Great Lake School Complex ifite isomero rifasha abanyeshuri gukora ubushakashatsi mu byo biga no gukunda gusoma. Iki kigo kandi gifite computer lab aho buri munyeshuri yisanzura kuri mudasobwa ye, bikamufasha kwagura ubumenyi akarangiza amasomo ye yemye. Amasomo yashojwe, Nyandungu Great Lake School Complex yateganyije imodoka zitwara abana zibazana ku ishuri ndetse zikanabatahana. Nyandungu Great Lake School Complex. Discipline, hard work and knowledge. Discipline, hard work and knowledge. Discipline, hard work and knowledge. Mubyeyi, andikisha umwana wawe imyanya igihari yaba mu mashuri y'incuke ndetse n'abanza. Nyandungu Great Lake School Complex riherereye Nyandungu ahazwi nko kwa Haji, hafi yo kuri 15. Ngayo nguko rero Nyandungu niho ugomba kujyana umwana wawe kugira ngo ireme ry'uburezi rikomeze kwimakazwa. Hari umuntu udukurikiye wita Papa Kentia, turamusuhuje cyane hari igihogwe.
Serafe nawe nuko turagusuhuje tunihanganishe Rugari Asumani Rugari Rugari kumva Asumani nabuze ukuntu njya kumutabara kuri mukecuru we ku munsi w'ejo ubwo bashyinguye yabuze umubyeyi we yitabye Imana kuwa gatanu bashyingura ejo kuwa gatandatu urupfu rwe rwamenyekanye saa 4 z'ijoro hanyuma ashyingurwa ejo kuwa gatandatu hariya Ikayenzi karere ka Kamonyi. Reka turamwihanganishije cyane Asumani Kanyamahanga Jean Claude arambwiye ngo kaheruka utuye kuri kontineri ngo wagiye kwiyogoshesha kuri kontineri yaheze ngo kontineri akarekare kontineri yaheze umunyakabanda ubwo heruka buriya guheruka kera ugikora ubukwe uzi ko kontineri nagiye mvuye kivugiza uzi ko ari za 2012 umeruka 2012 gaho nayo nyuma umuntu umusaza ubwango bwarenze icyo gihe bwari buki ubwo ko nese Kanyamahanga n'uwe nakubwiye Kanyamahanga Jean Claude nyine si nakubwiye no wari iki nakubwiye Kanyamahanga Jean Claude neze ko mbwiye Kanyamahanga ko nakubwiye Kanyamahanga okay papi reka twigendere reka guko rero twamaze kwinjira mu kiganiro ibivugwa mu cyumweru reka duhere ku busesenguzi bw'icyatumye cyangwa se bwo kuba u Rwanda rwahisemo kunamira Petero Nkurunziza aho nyakubahwa perezida wa repubulika yasabye ko amadarapo yururutswa akagezwa hagati n'idarapo ry'u Rwanda ndetse n'irya East African Community ikigamijwe nk'uko byagarutsweho n'inzego zibishinzwe no gufata mu mugongo no gucyubahiro kunamira nyakwigendera Petero Nkurunziza wayoboraga igihugu cy'u Burundi warusigaje iminsi mike yarasigaje iminsi mike kugira ngo abe yahirekanye ububasha na General Evariste watsinze amatora wari kuzatangira mu manda mu kwezi kwa 8 Perezida Petero Nkurunziza rero yitabye Imana twabigarutseho cyane mu gihe umugore yari yagiye kwivuriza muri Kenya icyorezo cya COVID-19 cyangwa se coronavirus ndetse hakwirira kuri igihuha bati nyina wa Petero Nkurunziza nyuma y'umunsi umwe bati yapfuye ariko uburundi buza kubeshyuza ayo makuru ko ari igihuha gusa yararwaye abandi bakavuga ngo n'umwana we yarwaye abandi batangiye yaraherutse kwambika amapeti senzi niba ruri yafite benshi ariko uri yawe yarorangije mu bya gisirikare nasarwa afite umwana umwe afite benshi okay iyo barenze babiri baba ari benshi iyo barenze umwe bakaba babiri baba ari benshi batatu gutyo ikigaragara nuko u Rwanda nyine nkuko byagaragaye mu ibaruwa ntayifite hafi u Rwanda rwihanganishije nyine igihugu cy'u Burundi nitangazo ryatosohowe na nyakwa ministre w'intebe w'u Rwanda bikishanya kwa perezida wa Repubulika aho avuga ko nyine mabendera y'u Rwanda ndetse na East African Community agomba kururutswa akageza hagati mu rwego rwo kunamira cyangwa se gucyubera nyine kwifatanya n'abarundi muri iki gihe rikazongera kuzamurwa mu gihe azaba yashyingurwa papi rero buriya nta n'ubu u Rwanda rwafashe icyemezo mbere u Rwanda rwafashe icyemezo nyuma y'amasaha ajya kuba hafi 28 igihugu cya Kenya cyamaze gufata kira cyemezo nacyo cyari cyafashe icyemezo cyuko amadarapo nayo igihugu cya Kenya n'irya East African Community yururutswa kugera hagati ndetse bo banavuze ko agomba kururutswa niba barashyizeho ngo hari agakorozo banza bashyize mu izuba ritararasa ariko nanone rizazamurwa atari kuzuba ku munsi azaba nyuma yashyinguwe ariko nanone hari ubwo ashyinguwe ku manywa kuzuba ntiryahita rizamurwa muri Rwanda iyo condition akimara kwitaba Imana n'ubusanzwe hari inkuru twakoze yanakozwe na Celestin avuga ati abanyarwanda cyangwa se abarundi bari mu Rwanda bazibukira iki kuri Petero Nkurunziza ibitekerezo byarushaho kuza byarabuze tuzamwibukira gufunga imipaka umubano utari mwiza hagati y'u Rwanda n'u Burundi hari byinshi byagiye bivugwa ku bijyanye n'umubano hagati y'u Rwanda n'u Burundi wari urimo agatotsi nta watinya kubivuga ahangaha nako byari bimeze cyangwa se bimeze ariko noneho kufata iyi initiative yo kuvuga ngo bamwunamire mu gihe u Rwanda rutari rubanye neza n'u Burundi cyangwa se umubano wari urimo agatotsi bivuze iki mu buryo buri politiki ariko papa mbere kujya kuri ibyo tubanze turebe iyo umuntu yagize ibyago ubundi no mu muco nyarwanda dufite umuco dusanganywe icyo nicyo nashaka ntabwo ntekereza ko u Rwanda
rwigeze rugiramo uruhare kugira ngo umubano w'u Rwanda n'u Burundi umere nabi cyangwa se uzema gatotsi. Kubera ko iyo u Rwanda ruza kubigiramo uruhare ntabwo twari kwakira impunzi ziturutse i Burundi. Oye, ikigaragara nuko byagiye bifite asobanurwa n'inzego cyangwa zibivugwa cyane no mu busesenguzi bwacu, ni ukuvuga ngo ushobora kubana n'umuturanyi akakunanira, ashobora kukwanga ntumwange. Hariya Uburundi bushobora kuba bwarabaye nyirabayazana cyangwa se bwarabaye intandaro harimo gukurira gufunga imipaka, kubuza abanyarwanda kujya mu Burundi. Urabyibuka za volcano zakoraga kujya i Burundi, guhagarika imodoka zacu ngo nta modoka ifite plaque y'u Rwanda yongera kwambuka ijya i Burundi, abanyarwanda bamwe bagatangira guhohoterwa. So ibyo bibaho cyane, ndetse uribukana no kuri hari hafi yo ku Rweru babasirikare b'u Burundi bigeze bakozanyijeho, babasirikare b'u Burundi babarobyi baje kuroba mu Rwanda, binabaye vuba abasirikare b'u Burundi babarasaho, biba ngombwa ko u Rwanda rugiye kureba nyaboneka ko muje batangira koza u Rwanda narwo rurabasubiza, habaho kurasanya cyangwa kozanya hagati y'u Rwanda n'u Burundi gatoya, biza gukemuka. So ibyo byose rero bigenda biteza umutekano navuga muke cyangwa se uzama gatotsi. Ikigaragara kenshi Burundi bwagiye banyirabayazana, ariko icyo ngiye kugarukaho uretse n'ibyo, Evariste atorwa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Rwanda, ubwo nkeka ko yabikoze mu izina rya guverinoma y'u Rwanda, yoherereje ubutumwa bw'ishimwe bwifuriza imirimo myiza ndetse n'ishimwe, ubutumwa bw'ishimwe perezida mushya ugiye kuyobora Burundi, General Evariste Ndayishimiye. Ngira ngo icyo gihe rero icyo bigaragaza u Rwanda nta mutima mubi. U Rwanda ikigaragara ko rurabereka ngo umuntu arato, ariko twebwe turamwifuriza imirimo myiza kandi uzagira ishya n'irwe mu kazi kawe. Ikindi mbonamo ntabwo noneho mu muco wa Kinyarwanda dufite dusanganywe papi nk'umunyarwanda uvuga ngo umuturanyi agize ibibazo cyangwa ibyago, hanyuma niba nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yohereje ubutumwa bw'akababaro kandi bwihanganisha umuryango wa Petero Nkurunziza, abarundi muri rusange, akabikora mu izina rye bwite, mu izina ry'umuryango no mu izina ry'abanyarwanda twese, nk'umuyobozi wacu nyakubahwa uduhagarariye, avuge ngo twihanganishije umuntu, abantu numva ko ubwo babigize ikibazo. Ntabwo nibaza ko ari umuntu wagombye kujyaho ikibazo akibaza ngo se ngo ko yohereje ubutumwa bwo kwihanganisha umuryango wagize ibyago, ahubwo u Rwanda mu buryo bwa diplomasi bw'u Rwanda giye ku bwanjye rutabikora, ahubwo nari gutekereza byinshi. Nakuvuga se niba umuturage atubereye nabi nta nubwo wamwihanganisha ku bwanjye. Ninde waririmbye ngo umuturanyi mubarutwa n'ikigunda? Na Majide Brahim. Arya ni umanaginga. Niwe managinga. Reka nkubwire sinjya nkunda injyana ya hip hop. Ariko iyo ndimo ndayikunda. Amagambo barimo ndayakunda. Injyana narananiye kuyikunda ariko ngakunda amagambo. Uriya muhungagira afite ntuza yihariye. Afite ntuza yihariye cyane, wagira ngo ni umwana warezwe n'ishyari, ataze kubyumva nabi, ariko afite impano yigendera. Ibintu byose n'ibihangano ahanini usanga hari uwo bivizaho kandi byakabaye bizinasigira inyigisho. So ku Burundi rero bose icyo bavuga icyo navugaho ni icyo mvuze banyumvika, ahubwo iyo bidakorwa gina ariko abantu niba batubaniye nabi niki, kuko nge nka Celestin simfite kubikora, wowe papi ntufite uburenganzira bwo kubikora. Ibyo bigomba gukorwa nyine n'umuyobozi mukuru wacu, ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu cyane. Kuba babikoze nyine ikintu nishimiye, ndetse none akana kandi karusho ko kuvuga ngo n'amadarapo cyangwa se amabendera niyururutswe ageze hagati, kugeza igihe nyakwigendera Petero Nkurunziza azashyingurirwa. Bigaragaza icyo nakwita ubumuntu, bigaragaza icyo nakwiterega igihugu. Sinzi ko nakivuga mu burere ari umuntu twavuga ngo uburere bwiza umuntu yarezwe, ariko kigaragaza isura nziza n'uburere n'umutima ureba kure no kureba kure. Turava ahubwo kuri His Excellency ndetse n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu cyacu cyane kabisa. Mukomeze mutureberere kandi icyo dushaka nyine n'u Rwanda rufite intego n'icyerekezo kandi niho mutuganisha. Tuvuye kuri ibi duhita tunakubita tubangura twerekeza ku bijyanye n'ikintu ubona utazigera wibagirwa. Ndakeka ko abanyamateka bamaze gutangira kwandika, bitari biriya by'abanditse iriya ndirimbo ngo ya COVID-19 bagenda abahanzi, ahubwo ibi bintu bifite aho bigomba kubikwa mu maarchive, kuko amateka ntasibangane. Ibyorezo byagiye bibaho, ubwo Trezor abadushakira ndi nazo kwibona ze kudusinyara ze gukubitamo hari dusinyara. Ibyorezo byagiye bibaho mu bihe bitandukanye, twagiye tugira za kolera, tugira za mugiga, tugira za Ebola, tugira harya kure niyo macinya
n'ikinyamyambiro kwayo cyangwa niyo korera korera n'amacinya ndumva biri difera kamara maka mbwira macinya na korera biratandukanye ariko ikiriho izo ndwara uvuga n'izindi duhere no ku nzira ya kera ntabwo wakuze wumva ruzagayura numvisha ruzagayura nuri imbabura niba ari rumana niba ari iki hariyo ni ruzagayura niyo yabice bigacika ruzagayura yaje kurikira baraje ariko izo nzara zaraje mu buryo abantu bavuga ko ngo abari bari icyo gihe mu mateka tubona ntabwo bigeze basufura cyangwa bahangayika kugeza iyi minsi 150 itaragera no kuri 200 erega nakubwiye ibyo nibyo turimo kubona mu buryo bw'ibyamaze gutambuka ariko unazirikane neza ko tutazi neza tutarahamya ko iki cyorezo nimba kitari cyabona urukingo ngo kinabona umuti nta muti nta n'urukingo gishobora no kuzavansa ariko nawe Messi yarabitangaje ko tuzabana nacyo nibi ngibi bavuga ko itangira ry'amashuri rizashyirwa mu kwa 9 ngiye ku bwanjye namaze kwiga ko irimo igende yongera ahubwo tutanatunze neza ngo abantu bakurikiza amabwiriza turongera dusubire muri lockdown abantu basubire mu ngo turaza kunenga abantu baregeza kuna no mabwiriza tumaze kubona nimba ari societe yacu simbizi ariko twari turimo kuvuga ku bubi n'ingaruka za iyi covid-19 igiye izasigira abantu muri rusange kuko ni icyorezo gihangayikishije u Rwanda n'isi muri rusange hari ikintu kimwe cyumaze kubona kugira ngo tubashe kwirinda iki cyorezo nuko n'umuntu wawe cyangwa se umwana wawe umubona agize hava ugahita umubonamo iki cyorezo ariko papa bivuze neza igihe utari wabona umuntu ngo umwikangemo iki cyorezo ubifate nayo ubivuze neza ariko reka nkwereke ikintu tugenderaho ingaruka zikomeye cyane reka nkwereke kugira ngo abantu barusheho no kubyumva neza ntabwo uzi sida se uburyo yaje sida sida se ntiyicaga abantu benshi yarabicaga noneho n'umurwayi wa sida waravuga ngo kwa Celestin hariyo umuntu urwaye sida cyangwa Celestin arwaye sida untugeyo bakamuha akato nubwo leta yaje kureba n'igikomba nkwereho amazi bakagitwika nubwo leta yaje kureba ikavuga ngo uyu muntu ni nk'undi ubuzima ni nk'ubundi ubundi hari ndivuga ngo ubuzima buraryoha amagara aryana nk'andi kiremwa muntu kirakomeye iyo nayo niyo nahimbye ariko nyine ndazimba sindazisohora ariko urumva ikiriho ni ikiriro ngo zitwa nabonye ngo hari tweet nabonye ngo y'ukuntu ngo perezida wa Tanzania John Paul Magufuli ngo yaritsamuye ejo bundi ngo bahita bamujyana bwangu kwa muganga bakika ko yaba yanduye coronavirus ariko baza gusanga atari byo nabone kwitsamura nivuze corona so icyo nshaka kuvuga niki ngo twagize ibyorezo byinshi n'indwara zikomeye harimo sida reka buriya malaria uzi ko yica abantu benshi kurusha n'abasida kwisi ntitubana nayo na covid-19 dushobora kubana nkuko na OMS yabivuze ariko ugomba kubana nayo hari ingamba zafashwe no kugira ngo ture n'uburyo kuko nta muti n'urukingo igira ariko havurwa ibimenyetso nabibazaga ngo abantu bakize gutavurwa ibimenyetso bivuze ngo na wa ndi wavuwe ntabwo uvuga ngo nayivuwe sinzongera kwirwara ngo uregeze ikintu kimwe uvuze gishoboka ndabyibuka umuntu bitwa Mignone umwakira umurwayi wa mbere covid mu Rwanda musuzumye heno mu Rwanda twamutumye hano bivuzeho aravuga ngo iyi nama isumba izindi natanga nkuko bivuze neza n'uwo n'umuntu umubone ko afite covid cyane ariko jarano ninyuriye nimugoroba mu muhanda ngenda kuri y'ubucaje amatara y'imodoka mbona abantu barimo barasomana vubaha ubwo urumva tayari wamaze kwica ibwiriza ry'agapfukamunwa warenze no guhoberana ntibyeme no gusuhuzanya none wagiye kumera nk'ubyina ingwatira ejo bundi narindi gicumba ahantu hitwa Shangasha mu murenge wa Shangasha rwose abantu biyambarira agapfukamunwa ari uko bageze mu isoko babonye n'abapolisi cyangwa izindi nzego zibishinzwe hari nabo nabonye babadaso badagambaye urumva ibyo bintu rero ni ikibazo gikomeye cyane so tuba kuri ibi ngibi reka duhita dukubita tubangura twerekeze tubaze tuvuge twihuse rero ikintu tubona iyi covid ingaruka zo ni nyinshi ntabwo urabona ndirimbo yaba ku ruhande rw'ubukungu ni ikibazo gikomeye cyane yaba no ku kibazo cy'ingendo zambukiranya imipaka ndetse n'ingendo zambukiranya imigabane ubwo ni ukuvuga ngo muri rusange ubukungu buzagwa hasi ku kigero byibura cya 90%. Nitudafatira hafi tuzagira ingaruka zo kongera kugira igwingira si u Rwanda gusa n'ahantu mu bice bitandukanye ndetse na bwaki tuzongera tuzirwaza
rega nta nubwo ari ibyo gusa kuko uretse ikibazo cy'ubukungu ikibazo cy'imibereho nk'uko bivuze na bwaki twayirwaza kuko nyine hari imirimo miki irimo ikorwa n'indi itarimo ikorwa kandi yaritunze abantu nahoze mbona hari umurozi umbwira ngo hari abantu bavuga ngo nahoze numva bako planning ariko sinzi naho bigeze bati niba bari ku imodoka bano bigisha imodoka moto ekore ngo twebwe baturetse ko byari bidutunze tugashyiramo intera akambara agapfukamunwa wenda agenda amufatira vorane sinzi ubwo bazajya gukoresha sanitizer cyane abanyonzi n'abuzi byabo uretse ko dutegereje hari ikintu kimwe cyaragiye kurangira hari ikintu kimwe kugira ngo nisabire Celestin dutandukanye kuvuga ngo iki ko gifunguye iki gikorwe gite ariko nanone niba ufunguye salon de coiffure mu coiffure kogosha gufata mu mutwe tugafungura moto umunyonzi tukamushyira ku ruhande hariya naho bigomba gutekerezwa ari umunyonzi ari n'umumotari ninde wakabaye afungurwa aho umuntu agenda hagati y'umuntu n'undi hatarimo santimetero ninde umunyonzi haba harimo intera ahubwo ya metero umunyonzi warayubahiriza ariko umotari ni ikibazo natwe tukibazo ubu ariko tutazi ubwo inzego oto ekore njye ntabwo numva impamvu zo kuzifunga oto ekore umuntu ari umwe yigisha yicaye hariya kuko yambaye agapfukamunwa kandi sanitizer yaje gupurizamo kuri ino Riviera Vitensi wayipurijeho ubundi se Celestin gupuriza muri casque vora nayo wayipurijeho ubusanzwe hanyuma ukamwigisha kuko turebe niba ari ubwirinzi bushoboka kandi ibyo bikabitunza umuntu mbivuze kubera ya mibereho myiza wari uvuze ntibivuze ko tugomba kuregeza ntibivuze ko n'undi muntu yumva yavuga ngo nanjye bandeke nubwo nabonye hari amarenga arimo inzira zica amarenga ko insengero zishobora gufungura vuba cyane bishoboka insengero zigiye gufungura ariko nazo hubahiriza amabwiriza nabo rero barebe abanyonzi ntibabasige bareba no ma auto école ariko hanyuma dusigare duhura tureba buriya mu buryo bweruye n'utubari twakabaye dufungurwa wenda amabuwate bakayareka utubari biragoye banza wumva impamvu njye nkubwira ngo ubundi ko banywa bihishe n'ubundi murabacama ndiko n'undi birirwa banywa ahubwo se hoteli bafunguye basubiye inyuma bajya gukora evaluation bareba ikirimo gikorwa nimba hoteli zifunguye hoteli ni babigize zabe nk'utubari dusanzwe za nkuru twakoze z'ubusambanyi ntitwayikoze n'ubusanzwe muri iki gihe cya lockdown ngo bari bujye za Shyorongi ariko amahoteli afunguye nimba ubusambanyi burimo gukorwa nimba ayo marogi ari gukora wenda utubari twakabaye dufungurwa kuko ni business kandi n'ubusanzwe hari imisoro batangaga batari gutanga hari ibyo igihugu cyakabaye kiriza ndetse n'ibintu afitiye hari abakoraga muri utwo tubari batunze imiryango ariko kuri ubu ngubu babayeho nabi kandi na wa muceri na ya nusu y'akawunga bahabwaga cyaraburotse birafunzwe papi reka nkwereke ese abo bantu barimo kubaho gute ariko papi ntitwirengagize ko gutunga urugo no gutunga umuryango ni kimwe rindira gato uretse gato gutunga urugo ni kimwe no kwirinda n'ikindi akabari kakoreshaga gakoresha abaseriveri ariko reka nkwereke umuseriveri akaba afite urugo atunze hanyuma akabari nawe afite urugo atunze reka nkwereke hakabaye hashyirwamo nimba resitora ziri gukora papi reka nkwereke ntabwo ubizi ngo inyoni zijya imigambi abahinzi bajya imigambi n'inyoni zikajya iyindi ahantu hose hari utubari mu bice bitandukanye 80% bamaze kuhafungura bahita resitora ugasanga umuntu yaguze ipura y'ibiryo saa 6 ipura y'ibiryo igashira saa 9 kubera ko arimo gucunganwa n'icupa ariko ntacyo reka nkwereke papi reka nkubwire uretse nkwereke muri aya mabwiriza nta kuzanamo amarangamutima nta kuvuga ngo reka ngurugero rumwe rufatika nutarwemera ndahita nkureka kuba dukurikiye umurongo ngo uraza kutubwira niwemerera utubari ngo dukore ku mugaragaro uraba wemeye ko abantu nikanga babandi banywa utuyuki babandi bagira gute papi nuhura n'umusinzi wasinze saa 8 yahereye saa 4 ari manywa ugasanga umusinzi waborewe uramubwira ngo mbara gapfukamunwa ntabwo baza abasinzi ukuntu bitwara nureba nabara gukubita icupa kuba tubari dufunze nta basinzi bahari uwo musinzi ariko umusinzi n'umwe kwijana ubusanzwe utubari turimo gukora 80% turakora ariko abo bafashe babacamande Celestin ngiye tugende natse imodoka yanjye babaca bandi genda nkwereke ngo dore aka nakabari kandi turasanga kari gukora
hano Kicukiro hari utubari turi gukora inzego z'ibanze nizo zifite ikibazo n'abahanywera badatanga amakuru kandi iyo abayobozi b'inzego z'ibanze ba mudugudu na mutwara sibo nibo bajya no kutunywera bamwe ni n'utwabo tugarukeho none niba muri abo bayobozi ubwabo bafite utwo tubari turimo gukora mu buryo buri open buretse gato noneho rwa rubanda rugufi cyangwa bandi bafungiwe bakaba baraheze aho ngaho utubari twahinduriwe inyito utubari nyirizina aho twakoreraga harafunze hanyuma ariko utubari turimo gukora mu buryo ukagendera kuri icyo ngo bafungure utubari buretse gato urashaka iyo nzu ngo ngende nkwerekaho uyu kandi mu kabari urashaka kugendera kuri abo banyamakosa hanyuma ufungura utubari ntabwo ari ukugendera kuri abo banyamakosa hanyuma se birashoboka ko utwo tubari twafungurwa n'amabwiriza y'ubwirinzi agakomeza uretse gato nkwereke tugende nkwereka umuntu utambaye agapfukamunwa barahari benshi okay hanyuma se kuvuga ngo ubonye umuntu w'inzoga ni igitangaza yisha amabwiriza abica amabwiriza ariko kunywa inzoga no kwica amabwiriza seresi ntabwo ushobora nta hantu handitse ngo ntimunywe inzoga abashoboye kuzinywa biranavugwa n'amabwiriza bivuga neza yiguru yitahane kuko urazigura no mu alimentation na hehe kuki ushaka ahubwo ikibazo gihari uyishaka yayifunguye mungo uyu munsi wa none ariho harimo gukorerwa utwo tubari Celeste ubyemere cyangwa ubyanga ayo ni amakosa ayo ni abica amabwiriza amande bamaze gucibwa uzi ko angana tuzatumira inzego urebe hari n'abo nzi benshi bari baciwe 50 babaca amande ndetse bamwe bakaba banafunzwe n'ubwenda barekurwa bakigishwa ikintu cyo navuga kugira abanyonzi niba nta nibwiriza hariya mu mabwiriza y'ibyemezo by'inama ya minisitiri handitse ko abanyonzi bagoma mu rugo ariko nta nari uko basohoka ikintu cya mbere ahubwo njye mbona abanyonzi ibyemezo by'inama ya minisitiri byabivuze mbere ko abanyonzi bahagaze ntahandi hongeye kuvugwa abanyonzi ahubwo njye mbona abanyonzi bagombye kuba baratangiye akazi kabo mbere abanyonzi aho nshobora kukwemeranya nawe ariko nuzana ibintu by'akabari aho ntitwemeranywa nta buryo no mu buryo busanzwe polisi iri guhangana n'abantu b'abasinzi arafata umuntu ushinzwe umutekano agatuka akagira gutumoka uramubwira ngo ambara agapfukamunwa kuba hari utubari dukora twinshi ndabizi abadatanga amakuru batagira gute icyo kibazo cyangwa ababikora niyo mpamvu bafatwa ariko abica amabwiriza ntabwo ujya kugendera ku bica amabwiriza ngo ujye gushyigikira amafuti yabo wanyujije Celesite oya ati hoya Trezor wabonye indirimbo iyi si niba ari no si niba ari iki Vision 2020 niba wayibonye nimba utarayibona utarayibona ndayikoresha kuri telefone mpe message amano k'amasegonda kira kantu gato kuri telefone kanze ngashake gakine kuba dukurikiye Vision 2020 twari dutegereje yaraje ubwo rero mu gihe Trezor atayibonye ngewe ndakoresha telefone kugira ngo mbumvishe gatoya mwumva amagambo arimo amashusho n'ubundi si ngombwa cyane biransaba ko mikoro yanjye ndayigira gutya kugira ngo mbahe neza inyigisho urumva hanyuma turita dushyiraho ka komantere gatoya banza wumve amagambo arimo urumva rero abakidoyi abantu bahamagaramo rero none bakwicuza ikibagaruye bavuga bati isi ni umusaka nimutwihore isi ni umusaka ibyanyu ntabwo ariyo kwifuzwa turagiye gahagije se ako karahagije reka tukaba tagira rimwe kurungi tukagezaho gusa babyumve neza kuko ugomba kubimenya shatse twagenda papi tuwakara urayizi gusa tuwakara Iventi twari dutegereje iraje iragakugana mu turagiye okay karahagije ni ukuvuga ngo Vision 2020 twari dutegereje iraje hano hari umuntu unsekeje cyane ariko umva ngo twihanganisha abantu babuze ababo mu myaka yose yahise yagiye itambuka ariko abavugaga ngo nzagira iki kuri 2020 benshi byarabangiye
pepe we nturimo ya 2020 numvaga ko nta muntu uzaba agikodesha nta muntu uzaba akigendesha ibirenge nkurikije ukuntu yavugwaga ahubwo ariko iki cyorezo none muri 2020 cyane barayitatse cyane bayigira igitangazo barayikabiriza ahubwo 2020 ibaye mbi mu gihe mwaka y'ibihumbi 2000 abantu urabiza abantu wakabonye umwaka umwaka tujya kurasirira urindi twara burashe ntitwawuhamya Celeste ahubwo yewe ubundi ibijya gucika amarenzi y'umusozi ariko n'ejuru umusozi waraharasiwe uyaragira ati Kamarampaka Jean Claude yavuze ati njyewe icyo mbona ni kimwe ibimenyetso by'iyo ndwara ni bimwe uretse ko bitandukanye aho bitandukaniye ni ku mazina ugaravuga ngo ibyo byorezo twavuze ngo byamugiga n'ibindi oya twavuze macinya ku mazina kandi corona ni izina ry'igifaransa naho macinya ni ikinyarwanda kandi ngo ibi bitera byose ni umwanda none corona ugira ngo corona iterwa n'umwanda hoye nawe urimo kimwe mu birimo iyo tuvuye tukarabe tugira isuku dukarane kenshi twirinde wa mwana so twihuse rero 2020 icyo nayivugaho ari umuntu tubajije ngo ariko mutavuze daso mu kiganiro cyanyu ngo nticyakorwa twavuze daso se zuba bandi b'igicumi navuze nabonye batambaye dupfukamunwa ariko oya ntutwumve nabi rwose ntutwumve nabi so reka duhita twerekeza mu murenge wa Gitega ni mu karere ka Nyarugenge aho uyu mwana w'umukobwa abayeho nabi reka mbavuge gatoya ariko tuyinjiremo reka none tufate iminota 2 twihute 2020 twayivuzeho reka tubabwire impamvu 2020 itwaye bamwe mu bayobozi bakomeye ni umwaka yego abantu barapfa ariko ni umwaka nanone imirimo myinshi itazibagirana twabuze Professeur Laurent Nkusi twabuze Kasirye baramushyinguye inde General Uganda twabuze wona yaragiye twabuze nyuma Professeur Laurent Nkusi twese tubura umuyobozi ndeharya ejo bundi twabuze bose ni bamwe eme tubuze perezida w'u Burundi Petero Nkurunziza tubuze afande Kasirye tubuze n'abandi benshi tubuze n'abahanzi bari munsi n'abandi tubuze n'abandi ariko 2020 ni umwaka n'ubundi tutazibagirwa ni umwaka twabivuze kenshi ubaye imfabusa ku mashuri mu Rwanda kuva byabaho ni umwaka insengero zifunze gutya ni mwaka abantu baretse gukora ubukwe ubumpeshyi ubukwe bwabaga ari bwinshi barongora ejo bundi natashye ubukwe Gicumbi bwitabirwa n'abantu batandatu mu gusezerana nibwo uherekeza umuntu ukamurekeza wapi utekereza kujya mu biro ugataha utananyweye no ku kigage kize cy'ibyumba kabisa ikigage cy'ibyumba nugusohoka mu gusezerana mutacaho ukambwira ngo umwaka azabagirwa gute niwo mwaka abantu bajyaga benshi kurangura Dubai bateme no kurenga igihugu no kurenga imipaka niwo mwaka indege zahagaze niwo mwaka ubuzima bw'umuntu busa n'ubuhagaze mutibaza ngo none wa mugani w'indirimbo we uvuga ngo nk'umuntu wapfuye bavugaga ngo mfuye ntageze muri 2020 wari kuza guhurura n'umwe mu ruho ubundi urumva utariruhukiye neza ariko ibyiza biri imbere abariho Imana idushoboze kandi zakomeze twongerera iminsi wenda ibyiza biri imbere iyo mvugo yo kuvuga ngo ibyiza biri imbere si gushaka no kuyumva none se biri inyuma kubera twaraharenze ibyiza nibyo twabonye ibyo tutarabona simbizi wasanga bizaza birushubukana corona nta nubwo iyo nshaka kuzongera kubyumva ngo ibyiza hehe ngo ngende mbitoragureyo Mwijuru ahubwo mwijuru ni abana bakorera societe ya indi y'umuhondo MTN reka nyivuge bararira yo kwarika n'ama network yayo kamaze imiza afite n'ama network baye kibazo bya bindi bya mokashi byari byara ariko nabonye bisegura dajo bundi ariko kwisegura bazahora bisegura kugeza yeko imikorere ushobora kuzasanga muri no myaka rero nanone MTN iseguye cyane n'abariyo bakubwira ko ariho babonemo akaga gakomeye nabonye Fan Club ngo Fan Club noneho nyuma ya Sadati yaga ngaho 2020 Fan Club n'abariyo bazakubwira ko babonemo byinshi bakubirana na corona n'ibindi noneho hazamo nazagarazaga siporo y'ikipe nabonye bagaraguza agati mugana w'abandirimbo y'abahanzi ngo wingaraguza agati Sadati nimba Fan Club zitagushaka wabaye intwari ukavuga uti ndagiye ukegura aho kugira ngo ukomeze niba ibi bintu ni ibiki koko so reka tuve muri ibi ngibi duhita twerekeza mu murenge wa Gitega uyu mwana w'umukobwa yatewe indango yabanje kugurishwa yaterewe inda kuri burusheti y'inkoko ibi bintu ni ibiki koko ubwo ni agasenda baboye ikintu kibabaje kinateye agahinda nukuba wabigizemo uruhare kuri barimo kwidegembya reka tukurikirane inkuru tugaruke mu kanya gatoya mutangire munatanga ibitekerezo byanyu
niba hari n'icyo afite bagiye kwikinira bagirira umwana. Iki kibazo wagishyikirije umurenge ubuyobozi bw'akagari se buzi imibereho yawe n'uruhinja? Nase ba mudugudu n'abantu z'umudugudu bose ntibirirwa ahantu baza kunyuza amafaranga y'umutekano n'ibishingwe ndakura he. Ihangane, kuki se wahise utandukana na mukecuru? Nase mukecuru yishingiye umwana, mukecuru nawe ni umukene nta kintu afite, mama nawe ni umukene nta kintu afite, so umwana ndamashira ngo bamugire gute. N'ikiniga cyinshi akundwa Tabuwareya w'imyaka 17 utuye mu mudugudu wa Rugari mu kagari kakora mu murenge wa Nyarugenge mu mujyi wa Kigali aravuga ko abayeho nabi ngo dore ko kuri ubu ngubu barimo no gusohorwa mu nzu. Ni nyuma yuko atewe inda n'umugabo mu buryo butunguranye ngagurishijwe n'umwe mu bagore babanaga mu rupangu, nubwo nyuma ngo yaje kwiyambaza ubutabera bigoranye cyane ngo uyu mugabo wamuteye inda uzwi ku izina rya Kazungu agatabwa muri yombi n'uyu mugore wari wamumugurishijeho ngo kuri bakaba ashariwe n'ubuzima bayeho we n'uruhinja rwe rw'amezi 6. Yandagaye ku gasozi n'ubu ngubu tuvugana piriyavi yagize arangije ejo uwanyishyuriye inzu ntabwo urumva ntiyakomeza kunyishyura n'abaturanyi, kugaburirwa n'abaturanyi kandi narigaga nari ndi umunyeshuri. Ese ubwo ngubu ese wari ugeze mu kane mu wa gatatu nari kujya mu wa kane. Ese ubwo murumva yuko bigenda gutya umwana nta mituweli agira, ese narwara bizagenda gute? Nk'ejo bundi yarandembanye saa 6 z'ijoro yenda gupfa, mujyana kwa muganga abaturanyi baramuvura. Ubwo mu rukumva noneho nyuma yaho nakomeza kurwara bizagenda gute? Ese iyo bafunze umuntu ndabyumva baramufunze n'ibyo, ese iyo bamufunze umwana wabaho gute? Kuba afunzwe no kuba katagomba kurera umwana we. Umwana yongeye icyo nifuza bambwira umwana we umushire nde kuri ribaho n'ubundi nyine bagize gute bamufashe ngo bashire bamurere mu rugo. Ihangane wirira, ihangane. So ku ruhande rwawe icyifuzo cyawe ni iki? Nifuza yuko bamufasha niba hari n'icyo afite bagiye kwikinira bagirira umwana. Ngiye yuko bamfasha bakamfasha no korona mwana, niba ari cyo leta imfasha ikimfasha, niba bagiye kureba imitungo y'uwo muntu ese yarabaye ngo afite n'uburenga afite abandi bana, ese abana bo babayeho gute? Mu byo bariresha abo bana bandi, mu mutunzi abo bana bandi nabyo n'ibikoresho uyu nguyu, cyangwa ngiye mufate mushire aho bakora kuri ribu mujyane Kacyiru aho bagiye kumureba. Ibyo niko ndabigenda namufata, niba atagira ikintu bamfasha ndamufata mujyane Kacyiru, barahabonye ndamufata mujyane. Ihangane. Usibye iki kibazo cy'ubuzima bumushaririye we n'uruhinja, anagaruka ku kibazo cy'umutekano we ngo dore ko uyu mugore wari wagiye kumucuruza nubwo yafashwe agafungwa ngo ariko nyuma yaje kongera akarekurwa, ndetse n'abavukana na Kazungu ngo bakaba badahwema kuza kumutera ubwoba. Baraje kubafunga ejo bundi nibwo naje kubona uwo mugore ahangaha, uwo mugore angurishije kandi byitwa ngo baramufunze. Mubona hano haruguru arahagarara aranyitegereza, nari nicaye aranumwa aranyitegereza cyane azunguza umutwe arangije aragenda. Noneho abagabo bene w'uwo mugabo ngo yitwa Kazungu, bene w'uwo mugabo bigeze bakimara kumufata baje hano baravuga ngo waretse tukaguha amafaranga ngo ariko mukandika urupapuro ngo rusaba gufunga uriya mugabo. Ndabwiye ntigiye ntabwo nabyemera, ntibyararangiye ibyo mutakoze karese ngubu nibwo mwirutse kubikora ko bamufunze, ibyo ngibyo ntabwo bindeba, namwe muzajya kubyisabira se bindeba. Baragenda ariko bakajya bakunda guhagarara hariya hari imodoka yiparitse bakambwira natambuka ngo wowe ngo tuzagukorera akantu kandi muzicuza bene w'uwo mugabo. Nkibaza none icyo ngiye nsaba, nkibaza ngo ese nimba byitwa ngo abantu barafunze kandi umugore nkamubona hano ku muhanda yidegembya anahagarara akandeba cyane, bene w'uwo mugabo nabo bagahagarara bakivugira n'akanwa kabo ngo tuzagukorera akantu kandi uzicuza ibyo nakoze. Ubwo ngubwo mfite umutekano wuzuye. Usibye Tabuwareya n'umwana we n'abaturanyi bavuga ko bababazwa n'ubuzima uyu mwana w'umukobwa abanyemo n'uru ruhinja rwe ngo kubera yuko ubuyobozi nabwo bubizi ariko bukabirenza amaso ntihagire ubufasha ahabwa. Rero yareya biratubabaza cyane ubuzima ubunyana uriya mwana nta mitiweli agira, Reya nta mitiweli agira,
ejo bundi umwana yaramugwaranye aramupfana ninjye twari turi kumwe ndamufatira turagenda kwa muganga amwandikira imiti nawe nta bushobozi afite imiti bamuca 5,000 ni ubwo mukira abaturanyi harimo n'uyu nguyu baraterateranya amafaranga barayamwishyurira nabwo ingwara ntiyakira bamufashe ntibamufashe nk'ubu ngubu wenda pe kuva ibi byawe nta n'umuyobozi w'akagari wari wageze. Ubwo twakoraga iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge ndetse n'umurenge wa Gitega. Kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru bari bataratwitaba kuri telefone zabo ngendanwa, ubwo baragira icyo badusubiza tukaba tuzakibagezaho mu makuru yacu ata. Ikibazo cy'abana baterwa inda ndetse n'imibereho yabo biracyari ikibazo cy'ingutu, mu gihe Minisiteri y'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango ndetse na Societe Civile bidahwema kugaragaza ko bigiye gushyira umuhate mu gufasha abana b'abakobwa babyaye muri ubu buryo badafite uko babayeho, ariko kugeza kuri uyu munsi wa none ukaba usanga iki kibazo igisa nkaho cyaburiwe umuti. BTN TV mu murenge wa Gitega mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valence Papi. twari dutegereje yaje abenshi bajyanye agahinda ngo nibayiriye uwabagarura none bakwicuza ikibagaruye bavuga bati isi n'umusaka nimutwihorere imwigumanire ibyanyu ntabwo ariyo kwifuzwa turagiye 31 saa 5 z'ijoro twari Vizo 2020 mu Gitega papi mwamubonye Vizo 2020 abana bamwe barimo baraterwa inda bayiterewe kuri burusheti inkoko. Imiterere y'ikibazo cy'uyu mwana rero rika ukuntu imeze. Yigaga mu majyaruguru avuye ku ishuri aba kwa nyirakuru. Umugore w'umuturanyi aravuga ati ko nta mukozi mfite wagiye untizuye umwana akandebera umwana. Umukecuru aravuga ati nta kibazo ndamuguhaye umwana wawe ujye umusigira amurebe mu gihe ugiye gushabika. Umwana afite imyaka ingahe? Yafite imyaka 17 ubu ngubu. Ntaruzuza 18 y'ubukure. Igihe cyo kujya ku ishuri kigeze, wa mugore hakaba hari umugabo wajyaga aza muri urwo rugo ubwo kwisigirira neza kuri uwo kwihakabyiza mu rugo abandi. Afata wa mugore abwira umukecuru ati uyu mwana ubwo agiye gusubira ku ishuri mu mpenge kumugurira agafanta mushimire rwose ngo namushimishe. Baragenda mugurira burusheti imwe amugurira ni na fanta. Wa mugabo abarabasanze aho ngaho barishyura aramubwira ati rero nateguye kukugurira inkoko ngo ino tugiye ku ahandi bari mukabajya ahandi kandi bwagira ngo bakwepe wa mugabo. Oya wa mugabo nyine ni ubimuye baragiye. Ni ubimuye. Narigize ngo bagira ngo bakwepe. Oya. Baragenda bajya muri yako kabari kandi ese kari mu Gitega nako? Kari muri Nyamirambo. Bageze muri ka kabari ahantu haba inkoko cyane ko make atuma fanta kuye mwana ngunga fanta. Wa mugore abwira wa mwana ati genda ubwire Mucoma agire vuba banguke. Bwarashize nk'iminota runaka ineva no. Umwana aragenda agarutse amwe ya fanta ibyakurikiyeho ntiyabimenye. Yaje gukanguka ari amarogi saho ngaho. Yaje gukanguka bukeye mu gitondo asanga ari muri rogi. Ngabaje wa mugore amubwira ati bo nabonaga bwije utameze neza niyo mpamvu twaraya. Ajya ku ishuri. Ageze ku ishuri nyuma y'iminsi mike nk'amezi angahe yumva biranze arataha arwaye mu ndatangira gukorogana. Arangije ngo nyirakuru araza ageze iwabo wa mugore avuga ati ngwino amuha imiti. Ati cyurwaye nyenda kizi. Ati gute biba birebire kugeza ubwo abyaye. Nyirakuru aravuga ati se ibiki n'ibiki biba birebire. Wa mugabo nyuma aza gufatwa arafungwa ariko ubuzima bayiho dore ngo buriya. Uyu mugore nawe ngo yarafashwe arafungwa nyuma aza gufungurwa. Ubwo hari bakiri mu iperereza icyo gihe. Igihangayikishije nuko barimo gusorwa mu nzu yaba umwana we yaba nawe nta mitiweri yaba noneho ikirengeje ibindi kuba arimo kuza gushyirwaho iterabwoba n'aba nyiri umugabo. Uyu mugabo mbwa wageze ubwo yandagaza uyu mwana
bakaba baza kumushyiraho iterabwoba ndetse n'uyu mugore akaba aza kumwishima hejuru. So ndashaka kugira ngo Jean Dodier ushinzwe itangazamakuru mu karere ka Nyarugenge, Jado aradukurikiye ndabizi neza kuri mujya hafi se wijya ku karere ahubwo Inyasiyene Nyirarukundo state minister ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri Minarok reka nagusubiza nkwifurize icyumweru cyiza. Cyaba ari byiza umanutse ubwawe ugakurikirana iki kibazo, imibereho y'uno muntu ikongera ikaba iy'umunyarwanda nyawe. Ubutabera twizere ko bwabonetse, ariko bandi nanone imibereho igomba kuba myiza. Twagereza tukubita tubangura twerekeze Gicumbi turebe tujya mu majyaruguru y'u Rwanda. Babana batewe indari 600 basaga, noneho so umunsi umwe batagera ngo bazi mu mwaka umwe noneho turebe cometse inda nyinshi cyane. Reka kabigaze ko nkakeza harakorwa iki kutababwiye ngo ihangane ntako papi mu nkuru zose yakoze muri ari yandi yo Kimisagara babashe cyane, ariya umwe bakubise bakangiza imyanya y'ibanga wa mugore rwose umugabo yakubise akangiza imyanya y'ibanga mwarayikurikiye mu cyumweru gishize nayo hagaragayemo ihangane nk'icumi. Hari iyi ngiyi irimo ihangane, ari indi ni yihe? Hari indi nkuru nanone y'umuti ihangane iya wa mugitifu twa amajwi yagiye ku Karubanda niyo itari irimo ihangane kuko yo ntaho yari kwihanganisha. Ubwo rero papi nawe no mwaka washaka mwita ihangane 2020. Reka dukurikira inkuru turagaruka twitaba amatelefone tutangira no kwakira ibitekerezo tunareba ibibazo by'abamotari nyuma yaho n'amavunja yo mu Ruhango n'abamotari n'amavunja yo mu Ruhango. Ariko abari ku meza turabanza tubateguze, muraza kubona ikivunja kingana gutya mu ihangane. Ujya gukira indwara arayirata kandi ujya gukira ikibyimba ujya kuvura ikibyimba aragikanda. Noneho mwitege na message ndabasomera vice mayor yoherereje umunyamakuru wacu. Papa yanze kugira ibanga ubwo nta kundi. Ndashaka kugira ngo menye umunyamakuru akora inkuru akurikizwe iterwa bwoba gutikirwa ubwoba ntabwo bikwiriye. Trezor twerekeze Gicumbi ndayisenga turakwakiriye. Uyu ndakiri umwana ahanini usanga hazaza yihangiritse. Aba ni bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Shangasha mu karere ka Gicumbi bavuga ko bahangayikishijwe n'ibibazo by'abana babo batwita bakiri batoya batararangiza n'amashuri, bakavuga ko bitagakwiriye ariko babona biterwa n'uburangare bw'abana kuko usanga ahanini batumvira ababyeyi. Terwa n'uburangare bwabo gute? None se umuntu azajya gufatwa n'umusore cyangwa afatwe n'umugabo utangana nawe si ukubera uburangare. Hari cy'abana benshi babyaye wabarase ni benshi biterwa n'uburara bwo kurara hanze bitewe no kwanga gukorera abase na ba nyina. Noneho hasigaye aho ageze umusore akamufata ubwo ragatwara inda gutyo kubera kutaba mu rugo, naho babyarira mu rugo nta bagabo bagira. Cyo kirahari cyane kubona bakononera umwana wawe akabyarira kuziko aho ngaho kandi yari akwiye gushaka nk'abandi. Ubwo si inyungu tuba twunguka n'iyi. Ntabwo bakunda abakobwa b'iki gihe, ntabwo bumva bafite imyitwarire mibi iterwa n'uburangare bagize. None se kuki batwara inda no mu mashuri kandi biga segondere bakaza iwabo ababyeyi babo bakabakira? None se ibyo bakora hirya ntabwo ababyeyi baba babizi, bakaza akabyarira mu rugo. Rero bari kuba segondere bamwe bafite n'inda baratwaye imyenda bakaza bakicara mu rugo. Ku ruhande rw'aba basore bagirizwa gutera inda aba bana bavuga kandi usanga babashukisha utuntu iwabo batabaha nk'amabombo n'amatelefone n'ibindi. N'insoresore zigenda zishuka abana b'abakobwa babashukisha utuntu duke bagahita babatera inda twa tuntu iwabo batabagenera, utubombo, amajipo meza, udutelefone, nibyo bintu bagenda babashukisha. Aba babyeyi bifuza ko aba bakoreye amahano bakagiye bakurikiranwa bagahanwa uko bikwiriye ndetse bagafashwa abana babo bakigishwa kuko ahanini usanga biyo babigerageje abana babo batabumva. Cyakemurwa na leta ikaza ikavuga ati yemwe bana ntimukajye mugenda ngo muhure n'umusore muganire nawe, mujye mubona umusore mujye mwuhunga. Ese tuganiriza umwana w'umukobwa se akavuga ati uraca kugenda mu bandi bagenzi banjye, ubwo se urumva wamufata ukamukubita wamuhana ute? Uramwihera akagenda byazamuho bikamubaho.
yakwifata nk'abandi bakobwa ntabwo ahabyara babafasha hehe se babonana nabo uwo munsi babatwika ayo mata kandi iyo umukobwa yabyaye ntabwo umusore aba acyongeye kumureba ubwo ashaka undi ku ruhande nk'umusore aramutse ateye umukobwa inda atagejeje imyaka yajya yitaba ubutabera kandi umuryango wa wa mukobwa watewe inda ababyeyi b'uwo muhungu bagafasha kureba uwo mwana agakura neza. Felix Ndayambaje umuyobozi w'akarere ka Gicumbi ku murongo wa telefone yadutangarije ko icyo kibazo koko gihari ariko anenga ababyeyi bahishira bahohoteye abana babo bakabatera inda gusa avuga ko nk'akarere bakora ubukangurambaga buhoraho mu kugira ngo bigishe aba bana ndetse n'ababyeyi. Hari n'igihe umwana twita umuryango kubera ngo kwanga guseba kwanga kw'abaturanyi babagiraho ikibazo bagafata nk'umwana niba afite nka nyirasenge nka Nyaruguru cyangwa n'ahandi bakamutesha ishuri bakavuga ngo yagiye gusura bene wabo akabyarira iyo ngiyo tunabimenye akazagaruka bavuga ngo yarabyaye ariko icyo dukora binyuze mu nshuti z'umuryango izu bikanyura no muri aba bafatanyabikorwa batandukanye no mu mugoroba w'ababyeyi nuko wenda bitagiterana tugenda twigisha tukabigarukaho no mu nteko z'abaturage rero nibyo tugomeza kurwana nabyo ubutumwa butandukanye ariko dufatanyije n'abaturage kugira ngo niyo myumvire niyo mitekerereze ibe yahinduka. Mu karere ka Gicumbi kuva uyu mwaka watangira kugeza mu kwezi gushize kwa gatanu abana b'abakobwa 663 nibo batewe inda dosiye 51 zishyikirizwa ubugenzacyaha naho abantu 24 muri 51 bageze mu bugenzacyaha ibyaha birabahama baranabihanirwa. Jean François Regis Ndayisenga BTN mu karere ka Gicumbi mu majyaruguru y'u Rwanda. Jean François Regis Ndayisenga turagushimiye cyane amakuru umaze kumenya nanashimira ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge narabikubwiye ngo mu nzego z'ibanze habamo icyo bise duhishirane utamenya ikiba kibihatse. Hari abayobozi bate muri yombi oya nangize ngo arabyihisha inyuma hano bagomba kugaragara niba hari abayobozi bo muri Gitega batigeze bashaka kubumenyekanisha kiriya kibazo n'imiterere yacyo. Harimo gitifu wagiye buriya byanashoboka nuko ubuyobozi bw'akarere ka Nyarugenge bugiye guhita bukurikirana imibereho y'uyu mwana n'uruhinja ubunona cyane bahite bajyayo nicyo bakundira. Nyarugenge bari mu bantu bakurikira update kandi badatinya kuvugwaho inkuru mbi ariko ntabwo bari ahubwo zivuga izibitagenda iba ari inkuru nziza ku bantu bakabikurikirana bakabikira buriya ni inkuru mbi mu muyobozi ni inkuru mbi ariko ni inkuru nziza nanone yego ku baturage babayeho nabi kuko bakorerwa ubuvugizi nabo bakava mu cyiciro kimwe cy'imibereho bakajya mu kindi. Ndatekereza ko niba yaburaga epfo na ruguru byibura ashobora kubona ruguru akasigara abura epfo cyangwa akabona epfo akasigara abura ruguru gusa. Nimba hari umupira nemera nimba hari umupira nemera Serugendo Jean Dodi Jado akuza amahoro mpaka ndibuka nkora inkuru y'abantu ba aguruni batatwaraga imyanda arangije azana na timu yo kujya kureba nimba kuko icyo kibazo kivuzwe mu itangazamakuru aricyo turazenguruka naho nagiye mvuga nkagenda ngenda nkasanga bya bishingwe birahari nabwo bihita bikurikirwa no kubikurwaho. Jado reka niwe kumuvugaho byinshi oya reka tunashimira ubwo timu yose y'akarere ubwo ya Emi nane umuyobozi nshingwabikorwa ni Deya District Executive Administrator cyangwa se umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge. Emi reka tugushimire cyane abaturage ntimukabagaraguzaga reka dushimire ya ibyo nibiki mujye muvuga meya nibyo bintu abaturage bazi muri intuza ya politike muvuga ibyo bya nanjye Deya simbizi politike se kubera iki ni ukuvuga ngo umuturage wa hariya zagashyekera organigram cyangwa se kubijyanye na imiterere y'umujyi narahindutse nta meya mu mujyi wa Kigali ubaho uretse meya w'umujyi etwarire abayobozi b'uturere ni umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere etwarire nuko bimeze ko nta nkuru bakora bavuga ngo umunyamabanga cyase ariko buryo mvuga umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere oya ndabyumva nabivuze mu buryo buri politiko cyangwa se mu buryo bwo n'uburyo rusange tugomba kubimenya urumva nuko umuturage azi neza karimeye nta nicyo bitwaye kandi wowe byita uko ushaka ba meya nabo mu turere 27 dusigaye undi meya ni w'umujyi wa Kigali abayobozi b'umujyi ubu b'umujyi wa Kigali w'imirenge nguvuga ngo umukozi w'umujyi
w'uyu murenge wa Ana ni executive ariko nayo ni executive secretary ni gitifu ni cy'abaturage ba gusa ikinyarwanda cyabaye gitifu cyarabonetse umunyamabanga nshingwabikorwa babonye byabaye birebire buriya rero n'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere nabyo bazashaka ijambo rigufi ry'ikinyarwanda abahimba bazahimbe ikibazo cy'abana b'abakobwa baterwa inda ubwo Nyarugenge sava mukomerezaho niba ari icyo mwakoze igicumbi naho nta byinshi turi buvugeho turavuga muri rusange abana baterwa inda dufite minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango Celestin nicyo nakubwira ariko tugira na Minaroke ishinzwe imibereho myiza tukagira na Minaroke ishinzwe imibereho myiza y'abaturage tukagira n'uturere tukagira noneho na civil society bahora mu bukangurambaga ngo bw'abana b'abakobwa baterwa inda mu buryo butateguwe mu buryo butateganyijwe ndetse n'abazi bateye bamwe na bamwe bagafatwa bagafungwa ariko se ni bangahe musubira inyuma ngo murebe imibereho ya wa mwana watewe inda usibye kubikarasa mu makaraseri yanyu mukajyana mu tubati mukabika nta munsi n'uyu n'umwe ndabona bashyikirijwe byibura buretse gato aho babitse nihe aho ajya ukabona barakarashije barabika badakarasa usibye buriya bukangurambaga bakora bakanavuga ngo muri raporo none se nabwo baburindira muri raporo twabonye byatanze umusaruro umeze gutya kandi abatewe inda naba abashyikirijwe dosiye zabo ubutabera naba ntabwo nari nabona basubiye inyuma ngo bavuge ngo babandi batewe izinda usibye rimwe nigeze kumva bavuga ngo bagiye kubabumbira hamwe ngo mu makoperative ngo ariko ni mu gihugu hose cyangwa hari bikorwa ntaho bikorwa cyangwa nuko utarahagera ntaho iteka abo bana b'abakobwa mu bice bya Rwamagana byigeze kubaho buretse gato Rwamagana nusanga byarakozwe telefone muduhamagare mutubwire irafunguye ahangaha minisiteri y'uburinganire n'iterambere ry'umuryango minisitiri uragira ngo aba ari gumanuka ariko minisitiri gutafite timu imufasha ariko hari amafaranga abayobozi mu nzego z'ibanze mutubwire iyi miryango muyifasha iki aba bana barimo kubyara abandi bana ko usibye kubivuga mukabikora mu mibare gusa byibura hari n'umwe mwari mwagenda abenshi usanga nta na mitiweli reka nkwereke abandi ugasanga bafite ikibazo cyo kurwara bwaki yaba ba nyina bababyaye ndetse n'aba bana umva ikibazo mwarangiza mukavuga ngo imibereho myiza reka nkwereke byaba ku bwanjye kwanza n'abantu ngo bashinzwe imibereho myiza yaba ari mu mirenge yaba ari mu tugari ku bwanjye mbona ko ikibazo cyawe ntabwo wemera na raporo icyambere buretse gato ariko raporo zo mu nyandiko nakubwiye ko hari aho bagenda bakabishyingura biraho biri karase tu icyambere nemera ko ikibazo biraho biri karase kuba dukurikire kajye nkwereke uruhare rwanjye na Celestin n'abazambwire banza mvuga ko bimeze nawe nkushyire hanze kubanze kubafasha ntabwo najya muri ayo manyanga icyambere nkubwira nuko ikibazo kiriho mu Rwanda kandi kigaragara ndetse n'inzego zikigaragaza icya kabiri nuko mu bintu bigomba gukorwa byanze bikunze reka nkwereke wavuze neza ngo ujya gukira indwara arayirata reka nkwereke ntabwo buretse gato babikora bagakora izi kampeni n'ibindi bitanguye umusaruro inzego zidakora kampeni nizihe ahubwo turebe umusaruro iyo kampeni ikurikirwa n'uwe musaruro nicyo mubaza nyine tegereza gato nanjye icyambere tureba ikibazo kiriho kandi kiragaragara n'inzego icyo nshima nuko zibyemera icyo ngiye kuvuga mu nyumve neza ntabwo nshaka gushyigikira cyangwa se gupfukirana abantu badafasha cyangwa batagaragaza uruhare rwabo ariko nanone ababigiramo uruhare hari icyo nemera bishoboka nagwa rugero Rwamagana hari ikindi ubukangurambaga none sitabukoze ni usibye kuri Rwamagana bakoze iki buretse gato nyine mbwira ngo Rwamagana imibare ari iyi hari yakozwe iki icyo nshaka nuko ngo hakozwe uburyo buri specifically hakozwe iki wowe uretse ubu buvugizi ukoze ufashe umufuka w'umukerarugendo urabashyira nawe wavuga rero ngo ubu buvugizi ukoze kuri televiziyo ngo rukambureke reka nkore urugero itangazamakuru it's advocacy nyine reka nkwereke banza noneho it's advocacy usabye urugero nyarwo tugaragaza izo weaknesses ziri aho hasi muri bwa buyobozi bwakabaye bukorewe icyo ugira ngo se genda zishira ahubwo reka nkwereke igishoboka buretse gato icyambere hakozwe genda mu nzego z'urutonde rwakozwe bararebye mu bantu bafite imibereho itameze neza babonye ubufasha Rwamagana ndabyibuka hari bamwe bigeze kuza mu kiganiro no bazanye n'abantu twita niba ari Action Aid n'undi muryango ntibuka bari baje hano bafasha abantu bavukoranye n'ubuyobozi bareba abantu batishoboye bahera kuri ba bantu batewe inda hanyuma ku nkunga igenerwa batishoboye bahera kuri abo bantu papi wajya kumbwira ko nta kintu bakoze
ntabwo ari hose wenda si na henshi ahubwo abo bantu niba ari byakozwe neza nk'uko babidutangarije cyangwa babitugaragarije hagombye gukorerwa urugendo shuri n'abandi baherera mu magambo cyangwa baherera mu nyandiko nk'uko babivuze bikagenda gutyo ariko nanone ya mibereho myiza y'abaturage ushobora gusanga wa muntu afite icyo kibazo mu mibereho myiza rero ntabwo uzavuga ngo ngiye kwibanda kuri watebe ndabwo ushobora gusanga hari ufite ukuguru kumwe ariko ukundi ugasanga afite ubumuga bucikiye hano icyo gihe nureba imibereho ye ukareba n'umwatewe inda bakabona mu kigero kimwe bashobora kubona ubufasha runaka aho ngaho byakuze gutyo twabashimira ntabwo twavuga ngo barirenganire bikushobora kuba rusange ahubwo ikibazo henshi ntibikorwa kuki bidakorwa icyo nicyo kibazo kuki bidakorwa telefone irafunguye niho wagombye kureba igisubizo cyawe telefone yacu irafunguye 0786838580 utanga igitekerezo cyawe twabagejeje amakuru menshi atandukanye twakira batatu tujye ku zindi nkuru ebyiri twakire babiri turahita tujya ku bamotari tujye no ku mavunja ubundi noneho umwanya wose usigaye tuze kugenda tuwubaha uko akaba neza cyane ikiganiro nibivuga mu cyumweru murabibona ko tumeze neza namwe nizere ko mumeze neza ngo itatu ya mbere harabantu allo bimeze bite bakwita nde uherereye he igitekerezo cyawe Nejide ndi mu murenge wa Mukaranye allo ahise agenda Mukarange ntatubwiye hari Mukarange ebyiri hari Mukarange Gicumbi yego Salama papi na Celestin amahoro umeze gute uko ubibona rwose ku maso ni nako ku mutima tumeze turakeye cyane ariko ujya hirya gabanya volume ya televiziyo yawe kugira ngo tubashe kumvikana gabanya volume ya televiziyo yawe utubwira aho uherereye n'igitekerezo cyawe nutaba ibyo turagukura ku mirongo twakira undi okay Terezoro abana buzajya mubihomereza okay Terezoro dufashe twakira undi uyu muntu ashaka kwiyumva ku murongo twitaba abandi reka tubanze tubabwire gatoya cyo bita consigne kuvuga ngo allo bimeze bite allo gabanya volume ya televiziyo yawe tubashe kumvikana ninde tuvugana uherereye he ikibazo n'igitekerezo cyawe kandi y'Rwamagana igitekerezo cya papa ngenda gishyigikiye ikihe ngene twawe dukandi y'Rwamagana yego wikwiyumva ataga igitekerezo ndamushyigikiye 100% ibintu uvuga rwose uburi seri ahubwo uzaze nimusha nzaze nimusha urebe ibintu bihari ntabwo byoroshye bimeze biti ikibazo gihari ni iki giteye kiti bawe izinda z'indaro muri kuvuga izinda z'indaro muri kuvuga uzanyaruke uzurebe nawe barayiguteye se isoko ry'intunga urebe abayobozi dufite bararwana mbese papi ngenda kwemera urakoze cyane yanjye nawe yinenda umudamu ubona hakorwa iki kugira ngo kino kibazo kibe cyabasha kuvugutirwa umuti burundu ubona hakabaye hakorwa iki kugira ngo icyo kibazo cy'abana baterwa inda kibe cyabasha gushyirwaho umutemeri ndetse n'abazitewe bagira imibereho myiza n'abo babyaye ibintu uri kuvuga ibyo bintu by'abayobozi mbese ibyo bintu by'abayobozi bishimangire neza ubuyobozi bujye bumanuka butange urugero rwiza muri aba bana hanyuma wowe uruhare rwawe ni uruhe reka twumve uruhare rwawe ni uruhe uruhare rwanjye nanjye ni ukubagira inama ubundi bakajya no gusenga urakoze cyane okay ubundi byose muba mwabwishe kare mwishe itegeko ry'Imana ubundi mwubahirije amategeko 10 yose y'Imana uko yakabaye ibintu byaba ari sawa ngaho nguko rero rikanisabira abayobozi barebwa n'ibi bibazo bajye bamanuka begera abaturage ntihakorwe ziriya raporo zo mu nyandiko ngo baze bakarasa aho ngaho kubera ko iyo bagiye kumanuka n'ubusanzwe reka twakira uyu wa nyuma twaje ko ikiri nyuma mwiriwe neza bakwita nde uherereye he nitwa Paul mbereye mu Miduha Nyamirambo Muduha wa Nyamirambo nagira ngo mbisabire niba bishoboka nafasha mu gushakira amakuru y'ibijyanye na coronavirus mu gihugu cy'u Burundi uko bimeze mu gihugu cy'u Burundi uko bimeze
murakoze cyane dufashe cyane tumenye amakuru yawe uko bimeze. Asante sana. Urakoze. Ndabakunda cyane, ndabakurikirana buri saha. Amasaha y'iki gihe nkunda kuba mpari ku cyumweru bareba kazi. Urakoze cyane. Trezor telefone buzagariki Trezor ndagusabye kugira ngo mu kanya gato tugiye kwerekeza ku bamotari ariko kuri ure uri Rwamagana sinzi impamvu mutabajije me icyo kibazo tugira ikiganiro isura y'akarere nimugora mwebonye ko twari kumwe na meya wa Rwamagana ndetse na meya wa Gatsibo mbararekira ko saa 10 zuzuye turaza ko turi kumwe na meya wa Gisagara ubwo abo mu majyepfo ndabararitse saa 10 zuzuye kuri BTN TV muze kubaza ibibazo byose mushaka umuyobozi w'akarere ka Gisagara bwana Jerome araza kuba ari hano turi kumwe nawe muri studio ego muze kumubombarida ndaza kubaho umwanya munini reka dukomeze hanyuma icyo nakwisabira abayobozi kugira ngo mve kuri iyi ngingo iyo bagiye kumanuka ngo bajye gukora iyo mibare cyangwa se kuyegeranya basinyirwa ordre de mission imibare se barimanuka kwifata cyangwa uva mu midugudu izamuka mu kagari raporo ikazamuka hejuru izo raporo zidafite ikintu zitanga ngo hagira ikizikurikira abo bantu bafashwe nizo ngewe ntashaka kozongera kumva hanyuma inda uragira ngo boye kugaragaza ariko raporo kenshi ziragaragaza ngo abantu 50 batewe muri kano gace uragira ngo zo nizitangwe uzi umusaruro twitega muri ibyo uzi umusaruro twitega muri ibyo ni yamatangazo ngo mu bushakashatsi bwakozwe iki niki bugamije kureba ibakobwa batewe inda abana bavutse ntago ndabona avuga ngo nyuma y'ibi aba bafashijwe iki bari abana kwaba haraje kwishimisha hagati ya nyina n'uwamuteye iyo nda aho bahuriye sinshaka no kuhamenya why not uriya mwana aba victims kugeza ubwo arwara bwacya akabura mitiweli yo kwivuza yaravuze ariko icyo ni ikibazo cy'imiyoborere mibi umwana n'uw'igihugu dufite abashinzwe imibereho myiza bakagombye kugira imibereho myiza nibagira icyo bakora mu buryo buri official so reka turebe imibereho y'abamotari reka turebe oya reka tubanze mu ruhango tubanze ku mavunja turebe imibereho myiza afite amavunja nyuma turaza tureba ku mibereho y'abamotari tubaho umwanya tugenda dusoza Nyasi yenda gusuhuje cyane reka twakire mahoro mu majyepfo gihe abanyarwanda bakangurirwa kubaho ubuzima bwiza bwuje isuku muri iki gihe si kenshi wabona umunyarwanda ukirwara amavunja nubwo bwose usanga abanyarwanda bakunda kubaho ubuzima bwuje isuku hari ingo nyinshi usanga zikirangwamo umwanda uyu mwanda ushobora kuba inkomoko y'indwara y'amavunja BTN TV yatembere mu karere ka Ruhango mu mudugudu wa Mabera mu kagari ka Nyamagana tuhasanga umuryango wugarijwe n'indwara y'amavunja ni umuryango ugizwe n'umugore hamwe n'abana be babiri bigaragara ko basabiswe n'amavunja mu gushaka kumenya ikibitera twegere bamwe mu baturanyi babo badutangaza ko bishoboka kubiterwa n'ikibazo cy'ubukene ndetse n'umwanda uretse ko ari n'abavuga ko uyu mubyeyi bafite ikibazo cyo mu mutwe tumubona ni ukuvuga ngo abyibuka agenda hari n'igihe arara ku gasozi ntaze ntitumubone ngo tube twanamufasha no kubyara twagira ngo tumwiteho ariko nk'aho tumuboneye ndumva twamukora ubuvugizi tukamwiyegereza ariko nka leta nayo ikagira icyo yadufashaho bakaba banamuvuza bakagira icyo bamumarira n'ubukene burimo Bona n'ikibazo cy'ubukene burimo ubukene burimo rwose gute bitubwire ubukene burimo nta shingenege ntacyo afite ni ukubyuka agenda kuriya na mama we nawe ntiyishoboye nawe ni umuntu ukwiye gufashwa nawe bariya abana no kuvuga ngo baba bajyanye nawe na nyirakuru yahaba akaba yamufasha ariko nyirakuru nawe kubera ko bahurira muri iriya nzu inzu imwe tugiye kureba uko twamwitaho tumufashe mu bwe tumuhandure ariko na leta y'ibwa yadufasha kugira ngo nawe yadufasha ashobora kuba yaba anarwaye bakagira n'icyo bamufashaho kugira ngo bamujyane no kwa muganga barebe ko ari ikibazo kindi afite kiremereye mu mutwe we n'ubukene nabwo hari igihe butera kwiheba bugatera kwiheba bugatera kutiyitaho kandi ntako ameze ntacyo afite na mama umubyara nawe ntacyo afite icyo badufasha ni uko bamutufasha agahama nko mu rugo tukamushaka ibyo kurya ari mu rugo noneho bakadufasha kugira ngo bamufashe no kuri mituweli ntayagira kiriya kibazo ahubwo natwe cyatubabaje kirakomeye koko gute mu buhe buryo none igituma gikomeye ni uko barwaye amavunja ariko uko kurwara amavunja tuba twarabigishije tukababwira n'iby'isuku kuko muri karabu isuku n'isukura nibyo twigishaga no kujya nuko twagiye tubabura ariko noneho tumaze kubabonera ubu ngubu haramutse tubonye nk'uburenganzira bujya habona tukabonana n'ab'isuku n'isukura tukabonana n'abayobozi b'umudugudu twagira icyo twabivugaho biriya byerekeye iby'amavunja tugiye tubigisha
uko bagomba kwifata ariko turamutse tubabonye kubera yuko no kuba tubona bameze ukundi mu mutwe tubona twebwe tutabishobora turamutse tutabishoboye twakwitabaza inzego zo hejuru. Ibi kandi bihurizaho n'umuyobozi w'uyu mudugudu wa Mabera wanatubwiye ko bagerageje kumukora ubuvugizi mu kagari ka Nyamagana ndetse nk'umudugudu bakavuga yuko barimo bashakisha uko bamukorera isuku y'ibanze ndetse bakamwubakira n'ubwiherero dore ko ntabwo bafite. Nk'inzego z'ubuyobozi twebwe tubari hafi twakigejeje ku rwego rw'akagari ubuyobozi dufatana ingamba ko tubafata tukabajyana ku kagari hanyuma tukabageza kuri centre de santé bagahanurwa amavunja babimenye bitewe nuko ubuzima bwabo ntibirirwa mu mudugudu. Iyo urebye bazinduka mu gitondo bagenda ubundi bagacurwa nijoro saa 4 saa 3. Iyo operation tuyikoze twarabashatse turababura turanazinduka mu gitondo tuhageze dusanga ntibaharaye aho bamenye amakuru ko twabuyobozi bwahageze bo bashakisha bumva ko wenda bakagira ngo ni nakandi karengane baracika bamara ukwezi tutabafite mu mudugudu. Ubwo rero ayo mavunja uko bigaragara bwa mbere abajyanama b'ubuzima barabahanduye bisa naho bicogoye ariko kugeza uyu munsi ngewe nari ntaramenya ko iyi ndwara y'amavunja yebagejeje ahangaha kuko n'abantu mbona mu giturage bataboneka nk'abanyarwanda twumvaga twabacukurira ubwiherero tukanabubakira nabo bakagira aho berekeza umwanda. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence yabwiye BTN TV ko ikibazo cy'umuturage batari bakizi ariko aho bakimenye bohereje ubuyobozi kugira ngo bagikurikirane harebwe icyo yafashwa nk'undi muturage wese ufite ikibazo. Byoroshye ko abaturage bose twamumenye ariko bamubwiye ku buryo turimo turakurikirana tumenye ikibazo cy'inzu. Inzu abamo igaragara ko ari inzu ishaje nayo sinzi nimba ari cyo mwatubwira kugira ngo nayo turemba ari cyo muri muteganyiriza muri rusange. Birumvikana ko umuturage ufite ikibazo turakurikirana tukareba ikibazo kimenye tukakemura cyaba ari imibereho cyaba ari byose bikwiye mu mibereho myiza baza gukemura dukurikije uko twagisanzwe twohereje abayobozi ngo bayikore. Aba baturage bavuga yuko nubwo yaba afite ikibazo cyo mu mutwe yagakwiye kwitabwaho ndetse agafashwa. Indwara y'amavunja ni indwara ikomoka ku mwanda ariko iyo ahanduye agakoreshwa n'imiti yabugenewe hitawe no ku isuku ashobora gukira burundu. Ubwo BTN TV yakoraga kuri iyi nkuru nibwo haje imodoka kugira ngo bageze ku kigo nderabuzima cya Ruhango kugira ngo bajye kubahandura aya mavunja. Nyamara nubwo twagiraga ku bitaro bya Ruhango nibwo twasanze bamaze kuba transfer ikiza ku bitaro bikuru bya Gitwe. BTN TV Ndi Mahoro Samson mu karere ka Ruhango. Okay rakoze cyane mugenzi wacu Yaranabakurikiye no kwa muganga. Mahoro rero bikamushikirira kandi mbanza shimire meya kwavugishije ukura kava ku kibazo atakizi igenemera ko meya adashobora kumenya wenda ari umuntu nk'umuntu umwe. Ariko meya mvugishije ukuri ariko nenga ubuyobozi mukorana nawe ntagukuyemo noneho ni gute uyobora akarere gafite abantu bameze gutya urumva nta kibazo ufite. Nakubwiye ngo umwana apfa mwiterura buriya raporo aba yarabonye uhita ubona ko izari raporo bamuhaye ngo arara kagari ngo abantu bose bameze sawa banza wumve nta kibazo cy'amavunja noneho ibaze transfer y'amavunja ibaze ariko amavunja atuma ubona transfer urayumva papi tekereza ivunja rwa transfer reba ahantu abo ubwo papi reka nkwereke reba inzu abamo dufite nakubwiye ngo babayobozi b'imibereho myiza reba inzu reba baze gato buriya abasha kugenda agenda surabona ibiguru amaguru yatarabyimbye ubwo cya kabiri si ubwo buto buriya nk'ibiryo bigezweho ari ubugari akaraba karya ubugari birimo agasosi keza n'akanyama keza ubwo bugari n'ako gasosi urabona uriya muryango ubibona oya ndavuga bibonye nk'umuntu bimuhaye buriya urabona wanza no kumuvuga ahubwo ikintu kiriho buriya wanza ukamuhanda kuko ya migi nayo yativamo akavanga agasosi nemeye unyumve undebera ubuzima bwa bamwe mu baturage bo mu Ruhango imibereho yabo ngiri. Nakubwiye ngo babayobozi nakubwiye bashinzwe iki imibereho myiza. Urakoze cyane ariko buretse gato mbanze wumve za message za myiza niyo twishyiriraho bundi ni ba affaires sociales ashinzwe imibereho
ubwo ni imibereho myiza ni mibi ni mibi ariko kuki ugira imibereho umuntu uyobora agira imibereho mibi ariko mwise gushinzwe imibereho udashyizeho myiza yaba vice mayor yaba ushinzwe imibereho udashyizeho myiza ku murenge yaba wo ku kagari yakugurukana ku buryo urebye nabi mwagenda nk'agaca niba ari n'inkware niba ari inkoko banza mbe za message vice mayor yoherereje umukozi umunyamakuru wacu utubereye mu majyepfo some imwe ntuzigijemo ndazisoma zose aragira ati bonjour andi makuru se inkuru yawe kuri wa muntu w'imabera urwaye amavunja nayibonye buriya nge ku bwanjye nk'umunyamakuru ntabwo nari kuyikora nari kureba mudugudu na gitifu nkababuza amahoro kugeza uriya muntu bamuhanduye bakanamuvuza uzi se impamvu icyo nzi cyo nuko umunyamabanga umunyaruhango wese yaba umuyobozi yaba umuturage cyane cyane abo baturanye bose imbere y'abayabonye bose baragawa umuntu akibaza ati ese ko twese turi abanyarwanda umuco ukaba udutoza gufashanya ni gute umuntu arwara amavunja ari umwe abaturanyi ntibamuhandure cyangwa none nibibananira bamuhamagarize ubuyobozi ntibyagutungura ugeze i Kigali wavuga ko uri mu ruhango bakavuga bati ni hahandi hamazwe n'amavunja ubwo se wowe ntibyagutera isoni cyakora icyo kibazo kiramutse gifitwe n'imiryango myinshi nibwo yakabaye inkuru sinzi niba ari imitekerereze yanjye itariyo ariko njye ntabwo nakora inkuru yakwitwa advocacy ku kibazo cy'umuntu umwe kandi kitananiranye uwo ni vice mayor uretse gato nuko njye mbyumva bro responsibility is shared sense on advocacy for any level so gusa so nice days urabyumva none icyo bita advocacy my friends ni iki ngo ikibazo cy'umuntu umwe ku giti cye nticyakabaye inkuru niko vice mayor ahubwo ikindi uvugishije ukuri iyi ntabwo yakabaye ari inkuru yo gutangazwa kuki mushaka kuvugwa meza gusa ikindi nabwira vice mayor uriya mudamu ndamuzi uriya mu mama vice mayor igira icyumweru cyiza kuki atari umwana wawe uyarwaye kuki wumva ko niba uwawe atayarwaye kuki niba uriya urimo ubona uko ameze n'umuryango we kandi ari umushinzwe ni bya bindi bavuga ngo umwana wundi abishya inkonda Celesite umunyamakuru ngo ari wagiye kumanuka ajye kubuza amahwemo mu mudugudu ajye kubuza amahwemo gitifu niwe umukoresha se Terezo nabisimukirije tujyane ku mavunja tuvandire n'umugore ye baba we ni ndaririmbo ndirimbo ko ye baba we ibi birakabije ye baba we byiza vice mayor uwe ko atazira warakora ngo yihangane uwo abandi araziguye ngo ceceka aho ni hamwe habiri noneho tujya handi se nyine tujya handi mu karere tubamwereka akorera research mu karere kose andi mavunja ariko reba inzu barimo ubundi yaburamo amavunja ite Celestin niba dufite ya mibereho ariko mugari twasanze bashinzwe imibereho myiza n'imibida so nyasiyene nyina rukundo muri Minaroko ufite akazi katoroshye ubwo gavana ntibaramushyiraho na gavana ntugafunge telefone bashobora kuguhamagara bakakoherezayo gavana se gavana wa muba ariko tuzarwubaka turugire nka paradizo bisime yawe koko mukajya mu baturage mugatera indirimbo ngo tuzarwubaka turugire nka paradizo inkuru nk'iyi ngiyi ijya hanze ugatangira gukora atake ku munyamakuru ko azadukorera follow up bahandi bira muntu dutanga inkunga bashyiramo Kirorini na Dedeke yarya na Dedeti
iyo nkunga ntitwayitanga se twayitanga ngiye ibiro ntiyayemera ari twebwe bisi ngewe ibiro bibiri bya DDT ndabitanga uriya munyamakuru mugenzi wacu cimunyuzeho bamuhandura Mahoro Samson n'imiravumba n'ibiri ushiramo bira bintu bihanda bikamurya ikibazo amera nk'umuntu nyine mu mutwe bitabi bijagura kiruka cyane kagenda nyine ariko n'amabuye ntiyagenda akabigasika nk'akeza ubwo mu ruhango nta byinshi dutindaho reka tujye ku bamotari twerekeze ku bamotari nabo bagira gutya bapfunyikirwa amazi ariko abamotari biriya bintu birababaje Celestin abamotari ngo babaye bakirarika ariko nje ntakubeshya Celestin naje gusanga Ngarambe nta kosa yari afite kubera ko nura muti wufashe handitseho ngo water and wash nta kibazo ngo n'amazi yo kubona wowe abantu kwigura umuti naho uri hose ngo nguri wawe no nta kibazo gihari so twerekeze ku bamotari turagaruka mu kanya twakira n'ibitekerezo byanyu ni gake cyane ushobora kubona umumotari yishimye ibyo bamwe bavuga ngo ni uguseka ukageza ku matwi wishimiye ibikorwa ukorerwa na koperative ubarizwamo ubu noneho bamwe bari bazi ko ngo nyuma ya coronavirus cyangwa se nyuma yo kuva mu rugo muri gahunda ya guma mu rugo bakongera gusubira mu mirimo ngo batazongera kugitsikamizwa cyangwa se kuribwa amafaranga yabo none kugeza ubu baravuga ko ngo akarengane kakomeje kugenda kiyongera ngo nka kera bakibaza ngo igihe ikibazo cyabo kizagenda gikemukira bikabayobera ubwo bagarukaga mu muhanda gukora akazi kabo ka buri munsi bubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus amabwiriza ngo bagerageje kuyitwararikaho kugira ngo bayubahirize ariko ngo bakomeza kugenda bahuriramo n'imbogamizi urugero batanga benshi usanga baririra mu myotsi ni umuti wa hand sanitizer cyangwa se alcohol ukoresha mu gukaraba intoki ndetse no gupuriza muri casque bateramo kugira ngo hirindwe iki cyorezo bavuga ko ngo bategetswe na koperative cyangwa se impuzamahuriro y'amakoperative mu Rwanda Ferwakotamu ko batagira ngo handi bagomba kuwugurira bawuguze ngo basanga n'amazi ubu bamwe ngo moto zabo zirirwa zipakirwa ngo bakirirwa muri ibyo bityo n'ibihano kandi ngo batiteye kibazo twebwe twaguze imiti 2500 twayitera bakavuga ngo ni amazi nka nuza nka kampani ishinzwe kureba ubuziranenge bimaze mwayiguze se singiri ku isoko wapi niyo twaguze kuri koperative kuri Ferwakotamu nyine bagiye bayishyira mu makoperative barabibategetse none n'amazi se nyuma yaho twagiye tuyitera barayaga tugomba kugura iyi ngiyi mishyashya iyi ngiyi ngo niyo yemewe iyo mwaguze mwayiguze se twayiguze kuri abo bagenti bagiye bari mu muhanda bagiye banabizira ngo ni amazi y'umugezi hano haje twebwe kubera ko ari twaragiye nko mu ntara cyangwa tuba mu rugo twaje hano i Kigali koperative iravuga ati mugomba kugura imiti yujuje ubuziranenge iri kuri koperative naho twageze batubuza kugura imiti muri farumasi cyangwa ku bandi ba agenti bari hanze babanza badushishikariza iyo miti turangije kuyigura twazajya tugenda mu muhanda umupolisi yagufata yakubaza imiti akakubwira ngo uwo muti ntabwo wemewe ugomba kujya kugura uwundi umuti yawe bakayitwara bakabifunga iminsi 5 kandi wari ufite umuti uziye ko wizeye warawuguze na koperative yawe muri make koperative yarabahangitse koperative yaraduhangitse yaduhaye imiti y'amazi nyamazi kuko natwe twayihaye abagenzi kubera aribo bari bayidutegetse ariko natwe twarayibahaga tukagira isoni none icyifuzo cyacu turagira ngo babe batuguranira iyo miti cyangwa badusubize amafaranga yacu kuko twarongeye tugura iyindi miti nk'ubu ngubu nkanjye ejo bundi baranyandikiye nino moto yanjye ubu ngubu niyo niva kuyizana imiti mbega uragenda ugasaba ko ugendana imiti ibiri kandi umuti tuzi ko imiti yose ari imiti ntabwo wigeze badusobanurira umuti wo tugomba kugira uwo ari wo hanyuma bakatubwira ngo harimo amazi umupolisi waguhagarika yakubaza umuti wamwereka uwo ufite akakubwira ngo mwereke n'uwa kabiri kandi imiti yose tuzi ko ari imiti ibyo bintu ntabwo tusobanukiwe bazaza bidusobanurire neza tubimenye tumenye ibyo tugomba gukora wabaye amazi uwo naguze bwa mbere ku munsi wa mbere wari amazi mu icupa rinini ndangije bukeye mpita nkumena maze kubona ko ari amazi mpita nkumena ngo uruwundi urasaba iki icyo twifuza ni uko twagira umurongo muzima tukamenya ibyo tugura n'ibyo tutagomba kugura kuko harimo akavuyo kenshi ugura umuti bakavuga ko utemewe kandi uwoguze ubona ko umuti ari muzima wemewe ikibazo dufite nyine ni ino miti bagiye batugurisha bakatubwira ko itemewe kandi twamaze kuyigura twaravuye mu rugo n'amafaranga y'iyo miti tutaranayagujije no twagera mu kazi akavuga ngo imiti ntiyemewe
wawereka umupolisi ukavuga ati uwo muti ni amazi agahita agufatira moto akayifunga iminsi 5 akwandika n'ibihumbi 30 kandi mu by'ukuri tutari kujya kujya ko ari yujuje ubuziranenge mu makoperative. Bamaze kudutangariza ibi byose twifuje kumenya koko niba ibi ari ukuri cyangwa se niba ari ubundi burangare bwabayeho cyangwa niba ari abandi babyihisha inyuma bashaka kwirira abamotari nk'uko bakunda kwiyita ngo ntibakirarika. Bwana Daniel Ngarambe ubuyobozi mukuru wa Ferwakotamo ariyo mpuzamahuriro y'amakoperative atwara abantu kuri moto mu Rwanda yavuze ko ngo umushoramari bagiranye amasezerano wemeye kubakopa ngo koko bishoboka ko yabahangitse, ariko kandi nanone ngo ubuziranenge bundi yari abufite uretse ngo ubwo mu Rwanda. Ariyo mpamvu ngo ikigo gishinzwe by'ubuziranenge mu Rwanda cyagiye gupima uyu muti bakoresha. Abamotari bo avuga ko ngo bashobora kuzasubizwa amafaranga yabo ku baba baraguze muri koperative bagahura n'icyo gihombo. Icyo byahagaritse akazi cyane yuko umushoramari waraduhaye ntabwo twari twamwishyuye, yari yadukopye ku mpamvu z'uko n'ubundi twari twishimiye gukorana nawe kuko twari tumaze muri gahunda mu minsi yaguma mu rugo. Abamotari ntacyo bafite baheraho cyo gukora, twishimira ko agiye kudukopa kugira ngo tuhereho dukora. Buri mumotari wese afite umuti, amakoperative arayifata yiha abanyamuryango bayo. Ni nayo mpamvu ko nibasanga umuti nta buziranenge ufite, turizera ko nta n'icyo umushoramari azatubaza. N'ibyo azabazwa niwe uzabibazwa kuko niwe waduhaye umuti, yatweretse ibyangombwa bya company, twereka ibyangombwa bya Rwanda Revenue ya Usori, twereka ibyangombwa bya East Africa wemera mu buziranenge. Icyo yaburaga n'icyo mu Rwanda. Ubwo bagiye kupima nibasanga ukwiriye ibyangombwa cyangwa yujuje ibisabwa, ubwo bazamuha ibyangombwa noneho dukomezanya nawe. Nibasanga ntabwo atakwiye kubona ibyangombwa, ubwo ibyo nabyo bizarebwa. Yes, Ngarambe Daniel akabasoza avuga ngo bazajya gufata amafaranga yabo. Abamotari baba amafaranga yanyu babapfunyikiye amazi, babaha amazi. Umuntu ariko abantu b'abagabo ko ariko njye hari ikintu kimwe maze kubona nabo mwarababoneranye niyo yana. Ni gute umuntu w'umugabo waba agomba kugura umuti ahantu hazwe, birazwi neza agomba kujya mu muhanda hari ibyo yujuje, umugenzi ukamutegeka kandi ugiye kumuha amazi, barangiza moto zabo zirafatwa zirapakirwa zijyanwa kuri polisi. Ibyo bintu nta karengane gakomeye cyane, nta karengane pe. Twakira abantu nka 3 dusoze, twakira abantu 3 dusoze. Mbonera gusuza uwayo Inosa cyangwa se no stress aho ngaho mu miduha nizere kumeze neza cyane. Arine agapira aho gatunganye neza cyane ndaje, ariko kwa Nyirangarama baracyakorera. Arine ni umufasha wa no stress. Hara mu miduha kwa Nyira dusuze Sina Gerard wana kabisa mwese bravo ko kwa Sina Gerard hose munakurikiye hano downtown baracyakora, barimo barakora. Liliane niho yagiye kurira Liliane ubwo nabandi mwese muri kwa Nyirangarama mwese muryoherwe. Sina Gerard kabisa bravo, unyibutse nje kugurayo cekiti umwe mu bantu kabisa. Entreprise urwibutso Nyina byose ni kuri Nyirangarama byose ubwo mujye. Hari umuntu atubwiye ngo Burundi bimeze gute? Telefone ariko muzane tumwakire Terezo. Telefone turakwakira ko kugeza ubu abantu 85 bamaze kugaragaraho iki cyorezo cya COVID-19. Ikindi nakubwira nuko amaze gupfa umuntu umwe. Ndumva ari amakuru nabo nguhaye. Mu Burundi yapfa umuntu umwe. Umuntu umwe numaze guhitanwa na COVID-19 hanyuma handuye 85. Ndumva ari amakuru nabamuhaye kubera umwanya muto dufite. So ngaye nguko rero telefone turakira telefone nk'imwe yonyine kugira ngo duhite tugenda. Allo, bimeze bite? Bakwitande uherereye he? Mu Ruhango. Kubitubangura igitekerezo cyawe. Igitekerezo nayo ndo mu Ruhango nabo nivuga izina. Wera ni mu murenge wa Mwendo. Asige ibintu babaje ku mugani kona abantu barwaye amavunja meya ubuyobozi bwo hasi kukiga ibintu batabimenye. Ubona tuzajya tubibamenyera nk'abanyamakuru nibatabimenya. Ubona byari bikwiye ko umunyamakuru atangaza iyi nkuru agakurikizwa message zisa nkaho zimukanga. Kabira bintu birakabije rwose kandi ntabwo byagombye ntabwo meya wacu yagombye kubikora rwose. Ntabwo kumfata ikigego zo hasi abantu zikamenya ikibazo uko giteye. Urakoze cyane. So ngaye nguko rero ikiganiro cyari ibivugwa mu cyumweru, ariko dushimira abafatanyabikorwa bacu. Urumva? Reka dushimire mwese turi kumwe ubwo bitegura ubukwe. Mwahabonye ko nandi mugomba kujya mujyane muri nibari nirigasi okay hari ya rimwe. Ngaye nguko rero turashimira cyane iduka rya Evergreen Style rikorera mu mujyi munsi y'Iposita. Ubundi icyumweru kiza muhaye muronke, bye bye.